Okay, Number Uno ku gasobanuyefilms.com. Abakunzi b'uduhinde, uduhinde ndatugarukanye ku bwinshi. Bimeze ni zimwe nziza yo tangiriye hakuno. Ndagira ngo urebe filime witonze. Aka ni ka gafilime bisaba kuba और आधार card. Umva, amafomu tumeze nk'aho twayateguye neza, tugiye kubyuzuza. Rebe. गिराना नहीं, संभाल के। We, ntubijugunye hasi, twara neza. Mwakere, ntabwo ari amakosa yanjye, nitwe dukurikira mugire. भीड़ होती है, पता ही है। Hari abantu benshi muri Tiwari. रात को Rebe. चाहिए था ना मिठाई। हाँ, सुबह तक। Ibi twari kuba twabikoze ijoro ryahise. सुबह जल्दी चलते। Ibi bari kubigura nijoro mbere y'uko uza hano. मतलब कोर्ट में आए तो बहस कर। Twageze ku rukiko, tugende. Bageze ku rukiko, cyangwa se nushaka uhite ku murenge. Vani ari hehe? Naho basezeranyiriza abantu ku murenge, bariho bajya mu rukiko. Hano tujya ku murenge, ariko n'ubundi babyita ngo mwasezeranye ngo mu rukiko. Hey, hararega no muvugira ngo uzatwara 50 nta kintu wazanye, n'undi ngo uzazana 50. Nimero 16 naze. Hari uwo bari guhamagara ngo yitwa Vani. Hano hari umukobwa mwiza ubona ko wabukereye, imisatsi yateretseho akamakiyaje. तुला अमित Jenny D, nemeye gushyingiranwa na Aniti. वचन देते हूँ। Nzamarana nawe ubuzima bwanjye bwose, mu bibi no mu byiza, sinzigera nkuva iruhande. Ni umukobwa ari kuvuga, ariko ibyo akenshi abivugishwa nuko bagiye kumuha 50%, ngo mu gihe batandukana. Urebe, umukobwa yaje hano atangira kureba mu gitabo agafoto kari kumwe n'umusore, handitseho "My love". Mu bibi no mu byiza tuzabana kugeza urupfu rudutandukanije. Nuko barahira, ariko batandukanywa n'agasore k'imbobo cyangwa agakobwa k'akaninja. उधारा ढूंढ रहा है। Ati ubu ngubu muri kano kanya amagambo nayaburiye ubusobanuro. Urebe. Saiyaara ढूंढ रहा है। Hari inyenyeri umutima wanjye ukomeje gushaka. Umukobwa aje mu murenge, aje gusezerana n'umugabo. Siyara cyangwa se Siyara bisobanuye inyenyeri. Inyenyeri ihora igenda. ठहरे। Sayara ये अपनी चमक न बदले। ni inyenyeri itajya ibura kumurika kwayo. और न बदले Urebe, मुझे। ni inyenyeri itajya ibura ishusho yabo. अंबर जैसा एक समंदर, चांद है कश्ती पानी में, देखो। Umukobwa ari hano, umuhengeri uko waba umeze kose w'ubuto, ढूंढ रहा है। iyo nyenyeri yishakira inkombe. ढूंढ रहा है। Iyo nyenyeri niyo umutima ushaka. Umutima wanjye urashaka iyo nyenyeri ihora imurika. Nimero 23, Vani Batara. Umukobwa niwe bageze, yagiye gusezerana nk'umuntu wese ugiye gusezerana bari mu rukundo, avuga ati uyu muntu tuzabana akaramata, tugiye kwibanira, uba wishimye. Umukobwa yaje hano. Mahesh. Vani, nyumva. Maheshi, banza unyumve. Umva, twageze ku murenge uriye ngo badusezeranye, gitifu yahageze, ababyeyi bawe nabo baje. Umva nkubwire. तो वो तो Ugeze hehe? अरे सुन लो ना यार मेरी। Ceceka, ikibazo cyawe ntabwo ujya wumva wa mugore. Wumva umugabo, umukobwa yageze ku murenge w'abasezerane, umugabo ntabwo arahagera. Urebe. I'm at the airport, flight. Ndi ku kibuga cy'indege, mfite indege, ndagiye, ngiye muri San Francisco. Turashize. तुम San Francisco जा रहे हो? Ugiye muri San Francisco? Yego. To meet a couple of the VCs there. Ngiye guhura n'aba vice perezida b'ibigo bikomeye hariya. Promotion मिल गया तुम्हें? Bakuzamuye mu kazi? Take it. अभी तक तो नहीं। Yego, bisa nkaho banzamuye mu kazi, ariko ntibiremerwa, Maheshi. शायद। Ku murenge baze kubura umukobwa uri ku murenge, umugabo akakubwira ngo yamaze kugenda cyangwa se ari ku kibuga cy'indege, agiye ngo kuzamurwa mu kazi. But, It's great, I'm so happy for you. Umva, umugore w'umutima yahise abwira umugabo ngo mugabo wanjye, nejejwe nawe pe. Nimba mu kazi baguhamagaye muri Amerika ngo bakuzamure mu kazi, nejejwe nawe. Ari umukobwa w'i Kigali ukamubwira ngo nageze ku murenge, ngo uri hehe mugabo wanjye, akakubwira ngo nagiye mu kazi, bagiye kunzamura mu kazi, waba umusebeje, ashobora no kwiyahura. Gusa uyu mukobwa kubera umutima yaravuze ati umugabo wanjye n'ubundi ninjye abikorera, bagiye kumuzamura mu kazi, ati nejejwe nanjye mugabo wanjye, genda ayo mafaranga uyakorere. There's Bisha abana bafite umutima. आते। Ariko nawe wari kutumenyesha mbere. Last minute हो गया। Nabimenye ku munota wa nyuma. जो date change करवा लेते ना। OK, nta kibazo, reka amatariki yo gusezerana ku murenge tuyimure, nta birenze. Bano ni ibintu bisanzwe, uzana n'ababyeyi gusa mukaza mugasezerana ku murenge, ntabwo ari bya bindi byanyu muhuruza imbaga y'abantu. Menya ari nayo mpamvu muba mwumva musebye. Umukobwa yahise avuga ati amatariki yo ku murenge tugiye kuyahindura, nta kibazo. वानी, एक और बात है। Hari ikindi nshaka kubwira. तो बस इतना बता दूँ। Uzagaruka ryari, chérie? Court से next day ले लेती हूँ, फिर हम Kugira ngo menye igihe amatariki yandi nyasabira y'igihe bazadusezeranyiriza gitifu. लेंगे। मैं नहीं आ रहा हूँ वानी। Chérie Vani, ntabwo nzagaruka. Ho! Umva inkuru yakiriye. नहीं करनी है वानी। Sinshaka gushyingiranwa nawe Vani, nahuye n'undi mukobwa mwiza kukurusha. मौका ही नहीं मिल पाया और सब कुछ इतना जल्दी। Nabuze umwanya wo kubikubwira ko nabonye undi mukobwa tuzashakana utari wowe. Ababyeyi bawe ubansabira imbabazi, ntago mpari, ariko nagombaga gukora icyo nagombaga gukora. Nyagasani, ibaze kuba uri ku murenge ababyeyi bawe bahuruje, ngira ngo uri kumva ubwo buremere. Waba ukereye umugabo akakubwira ngo nabuze umwanya wo kukubwira ko niboneye undi mukunzi, ababyeyi bawe bansabira imbabazi, ntago mpari. Umukobwa isi yamwikaragiyeho, imufungiraho amaferi. Nyagasani, mama yarabibonye, isi yaramwikaragiyeho, dore ngo irikaraga fani. Nyagasani, ibaza umugabo ugutera indobo wageze ku murenge. Aditya Chopra Presents ndetse ku Gasobanuye Films ku bufatanye, kugira ngo agafilime k'ubwenge nk'uko kakugereho. Bimeze bite? Umukobwa bamutereye indobo, bamubengeye. Barakwereka hashize amezi 6 uriya mukobwa bamubengeye ku murenge. Hano afite igitabo cyacikaguritse. Umukobwa wese babengera ku murenge, dore agahinda afite. Maze n'uwo batabengeye ku murenge, depression iramukubita. Ibaza umukobwa wabukereye wari uri ku murenge, bakamubwira ngo ntibigishobotse. Nyuma y'amezi 6 umukobwa bari mu gahinda. सब लोग इतने excited थे। Uyu munsi abantu bose banejejwe nawe. लाट साहब बन के बैठे हैं। Papa wawe nawe yiteguye kugenda. चल। Ngwino. तैयार हो जा। Itegure tugende, mwana wanjye. Hashize amezi 6. Bigaranda. Ntabwo nshaka kugenda, mama. क्यों? Kubera iki? तेरे दिल को ना चपेड़ मारनी है मैंने। Wa mwana, ndagukubita urushyi. रखा है मन रखा। Umaze amezi 6 uri kwibabaza. तेरे प्यो दा घर नहीं हैगा, मेरा घर हैगा। Umutima wawe ntabwo ari ufata icyemezo, hano ni njye uri bufate icyemezo. Umwana ameze amezi 6 ari muri depression, nta kintu na kimwe akora, nta hantu ajya, kubera kumubengera ku murenge. कीमती आंसू किसी उल्लू के पट्टे के लिए। Umva inama mama yamugiriye: mukobwa wanjye, amarira yawe wiyapfusha ubusa hejuru y'agahungu k'ikigoryi uririra umusore. Ariko uzi kubyara umwana ukabona umwana wirirwa arizwa n'ikigoryi cy'agahungu k'amafuti kari aho, ngo umuhungu ngo yamwanze? Mwaramwitayeho, amaminerval cy'ubwenge, umukobwa mwiza usa neza, akirirwa arira ngo agakobwa ngo agahungu karamwanze. मिर्चें ज्यादा हो गई पुत्र। Rebe. थोड़े आंसू उसके लिए भी बचा। Umwana wanagutekeye capati n'ibiryo birimo urusenda rwinshi, basi reka urwo rusenda abe arirwo ruza kukurizaho kugira ngo urizwe n'agasore pe. Reka urusenda nagutekeye abe arirwo rukurizaho kugira ngo urizwe n'agasore. कितनी तैयार हो जा हैं? Ngaho byuka witegure, haguruka, haguruka. Umukobwa mama yamubaye hafi, gusa biba byumvikana ako mwaza nk'ababyeyi b'i Kigali mwazishatsemo umukobwa wanyu mwiza, mugakora inama, mukanyoherezaho umukobwa wanyu akaza akandiza, nkumva ukuntu bimera. Njyewe mbona biriya bintu birimo n'umurengwe, umuhungu ari kurira. वो देखो, ऐप पे मिल रहा है दूध, दही, चिकन, सब्जी सब। Muri iyi minsi umuntu ashobora kuba yagura ibintu online, ugakanda bakakuzana ibyo ushaka byose mu rugo. Soulmate. None ubu ngubu n'umugore usigaye umushakira ku mbuga nkoranyambaga, ugakanda bakamukuzanira. Hari ama application ahuza abantu ngo bagakundana. Ni papa ajyanye umukobwa we, nzamujyanye. Umwana, wakira telefone yawe. Table पर भूल गई थी तू। Telefone wari wariyibagiriwe ku meza mu rugo, ninjye wayikwibukiye. जिस तरह चीजें भूलती है, दुख भी भूल जाया कर पुत्र। Mwana wa, wakwibagiwe agahinda uriya musore yaguteye, nk'ukuntu mu buzima busanzwe nabonye ujya wibagirwa utuntu. Uwo ni papa. Uyu mukobwa ni umukobwa ushobora guta telefone mu rugo akayibagirwa, akayibuka ageze mu nzira agenda. Papa aramubwira ati mwana wa, nk'uko uba wibagiwe telefone mu rugo, wazambabariye nk'uko ujya wibagirwa utuntu twa hato na hato, akaba ari mbega agira amazinda, akaba ari nako wibagirwa uriya musore wakubabaje. Uwo ni papa. भूल जा पुरानी बातें। Ahahise hikuremo, wumve bwahise yikuremo. Rukwereka umukobwa ari mu nzira agenda, yarebye yo kurya, hari umusore ufite ikimoto cyiza. Hari utumoto buriya njya ngenda mu masaha y'akaruhuko, mbona umukoboyi hano akubise akaburike ku ikoboyi, ahita ashyiraho urumogi rwe gake gake mu muhanda. Umukobwa ari mu ikigoryi kinywa urumogi mu muhanda, ahita anacaho. Kuko mana, basigaye barunywera mu muhanda. Umukobwa yarumiwe, abonye ikigoryi kinywa urumogi mu muhanda. Umukobwa ari aho yaje. Urabeho papa. Umukobwa yari amaze amezi 6 adasohoka mu rugo. Umukobwa yaje hano afite ka agenda, kandi agenda y'umuntu ahaje yagendana nayo, agenda yitereka hano. Umukobwa aza gufunga DH hano atuje. Umukobwa arebye abona cya kigoryi cyamuciyeho kuri moto kinywa urumogi, kiriya ni cya kinywa urumogi, kiracyari kurutumura. Umusore unywa urumogi, ariko umusore w'ibogari burya agendamo wagira ngo niwe nyir'igihugu. Kiriya kigoryi urumogi ruracyoshye. Abantu banywa urumogi uburyo bagendamo ukagira ngo niwe ba nyir'igihugu. Dore urumogi haraka. Ubusore bwanyu buno, bwana bwanyu bw'ubutini, buba bwumva iyo bwanyweye urumogi bufite igihugu. Uzi ko buba bugenda ukagira ngo nibwo bwa kimomo. Umukobwa yibagiwe igitabo cye hano. Uyu mukobwa agira amazinda. Yibagiwe igitabo cyano. Papa niko yamubwiye ngo nk'uko ugira amazinda wibagirwa ibindi bintu, wazibagiwe n'umusore wakubabaje. Cya kirara kimwe urumogi kibona umukobwa ataye ajenda ye. Batra. Vani Batra. Bachelor's in Hindi. Uyu mukobwa rwose afite bachelor muri Hindi. Mbega uyu mukobwa afite impamyabumenyi mu rurimi rw'Igihinde, nka kwa kundi umuntu ushobora gusanga afite impamyabumenyi mu rurimi rw'Ikinyarwanda yigisha Ikinyarwanda. Uyu mukobwa wacu ngo afite impamyabumenyi rwose mu Gihinde. Hitya. Literature. Oya, ni mu ndimi n'ubuvanganzo muri rusange. Masters in journalism. Top Uyu class. mukobwa nanone, uyu mukobwa akagira ngo masters mu itangazamakuru. Uyu mukobwa urumva ko ari umuhanga, ndetse yabaga uwa mbere mu ishuri. Uyu mukobwa wacu ni umuhanga cyane mu itangazamakuru, ngo yabaga n'uwa mbere. What's your social media footprint like? None se imbuga nkoranyambaga zawe zimeze gute? Followers कितने? Ufite abafollowers bangahe kuri Instagram? वो मैंने कुछ टाइम पहले Instagram Instagram yanjye naje kuyisiba. Uri kumva, muri iyi minsi usigaye ujya gusaba akazi ahantu kajyanye n'ibijyanye n'itangazamakuru, cyangwa se kuba watangaza ibintu bikagera ku bantu benshi, bakabanza no kukubaza ngo ku mbuga nkoranyambaga ukurikirwa n'abangana iki? Uyu mukobwa yahise amubwira ati: "Instagram yanjye narayisibye." Buriya nujya kubona ukabona umwana w'umukobwa afashe icyemezo cyo gusiba Instagram ye, ahanini ni depression ngo agakobwa agahungu kaba kamuteye, we agasiba Instagram ye. Wasibye Instagram yawe? यहाँ पे writing also involves conducting Wa mukobwa, ugiye kujya ukoresha ama interview abantu b'ibyamamare barimo nka ba Rocky n'abandi, abakinnyi b'amafilime, influencer. Aba influencers, bano ba influencer musigaye mubona hirya no hino, यहाँ पे abanyamuziki. Egos और tantrums झेलने पड़ते हैं। Wa mukobwa we, iyo ugiye gukoresha interview ibyo byamamare bigiye bitandukanye byo mu moko atandukanye, kano kantu ndagira ngo kumve neza, bano banyamakuru barabanza bakabatoza. Uve kuri ba bandi bahubagurika bagenda bataratojwe, mujye mugura abonnement mbatoreze hano. Ni ukuvuga ngo umukobwa aramubwiye ngo ugiye kujya ukoresha ama interview ibyamamare, abanyamuziki, aba influencer, b'abantu benshi bagiye batandukanye n'abakinnyi b'amafilime. Ati abo bantu kubakoresha interview, ngo usanga benshi bafite ubwibone, ubwiyemezi kurusha impano bafite. Mbega ugasanga umuntu nta n'impano ya danger afite, ariko afite ubwibone buri hejuru no kwiyemera cyane. Abo bantu rero kubakoresha interview biba bigoye. Abo nibo bantu muzajya muhanganira muri interview. Abo bantu urumva uzabashobora? Bariyemera, ni abantu uba usanga ahanini batanafite impano, ariko kuko bavuga ngo bafite abantu babafana, bariyemera cyane. Abo bantu uzabasha kubakoresha interview? Ni wa wundi utunga mikoro akanagutuka. I just want to write, ma'am. मैं हमेशा Jewe nifuzaga kwandika, nibyo nahoze nifuza, pana gukoresha abantu ama interview. Ni wa mukobwa wifitiye impano yo kwandika kurusha uko yakoresha interview abantu. We can offer you an internship on Tugiye kubanza nyine tuguhe akantu kajyanye na stage gatonya. interviews for her. Uyu mukobwa abanza gutegura interview za stage mbere ko twakujyana mu byo kwandika. Nta kibazo, bagiye kumutegurira akantu kameze nka stage, abanza agira ibyamamare ajya gukoresha ama interview, barebe ubumenyi bw'uko bungana. Spit it out. Vuga, vuga. Wanna know? Ibyo nshaka kuvuga nawe ushaka kubimenya. Urebe umukobwa atarajya kure, abona hari umuzaniye ajenda ye. Wa munywa urumogi yabonye urunywera muri kaburimbo. Turashize si wa munywa tabi wibagiwe ajenda yawe hasi. Urebe umukobwa utavuga amagambo menshi, ufite depression ye, kubitanye n'umurara. Fata ajenda yawe muko. Buretse se kireye ikurura. Vani Batra. Bakwita Vani Batra. Thank you. Urakoze. Kumbe byanditse kuri na ajenda. Huh? We witwa nde? अभी पता चल जाएगा। Vuba uraza kumenya izina ryanjye, ndaje nkwiyereke. Ngo uraza kumenya izina ryanjye, iracyaje ngo wese bakwita nde? Ngo vuba uraza kumenya izina ryanjye. Umukobwa arumirwa. Yaza hano. Yes. Yego. Vivek Roy. Ninde hano bita Murinda Nkuba? Ni njyewe, niwe ukuriye igitangazamakuru. That's me. Ni njyewe, ni weho. Umukobwa arareba, umutwe barawumena wa Murinda Nkuba. Why are you? Kuki uri kunkubita? जा, शेयर कर इसे। Na bino mubisharinge, mubyandike mu mbuga zanyu, mubipostinge, mubipostinge. Aje mu gitangazamakuru. Debut करने का काम है तुम लोगों का। Akazi kanyu nk'abanyamakuru ni ukureba umuhanzi wa nyawe. तू celebrities के एयरपोर्ट और gym look review करने में लगा। Ariko mwirwa mureba ngo ibyamamare byagiye ku kibuga cy'indege, ngo ibyamamare ngo byagiye muri gym, akaba ariryo mupostinga wo gupostinga abana bafite impano nkatwe bakiri bato. Nyagasani, wa muhungu w'umunywarumogi nawe afite amaganya nk'aya ba banywatabi twirirwa tubona bavuga ngo nabo ngo ngo twabuze inzira tumeneramo, ngo abanyamakuru ntabwo baducurangira imiziki neza neza. N'uyu musore niko ameze, aje mu gitangazamakuru aravuga ati akazi kanyu ni ugushaka abana bafite impano za nyazo nkatwe, none mwirirwa mwipostingira ngo hari icyamamare ngo cyagiye ku kibuga cy'indege, ngo hari icyamamare ngo cyagiye muri gym. ये सारे ब्लूटिक वाले नेपो के झांकी के भी तो तुम लोग बोले ये वाक्य हक है। Ati muri ba banyamakuru b'imbeba, ba bandi babona umwana wo. Mu bakire, cyangwa se umwana wo mu bakire wazamuye nta n'imana afite, ngo nuko ari umwana wo mu bakire afite amafaranga, ngo uwo mwana niyo yakwituma ku buriri, ngo abanyamakuru muraza mugafana kubera babahaye ruswa, mukavuga ngo "Wow", mukabyandika. जान लगा दे अपने आर्ट में, उन लोगों को क्या मिलता है, क्या मिलता है? Ariko abahanzi nkatwe dushyira ubuzima bwacu mu kangaratete ngo tunezeze abantu, ntabwo mutuvugaho. Nyagasani, urajya he? Turashize, mvuye hano na underground yateye abanyamakuru. Uzi ko dukeneye aba underground nk'aba? Urinde? Security, right? Urinde? Josh. Banyita Josh. उनका लीड सिंगर तेरा बाप और खैर Muri iriya band ndirimbamo ninjye muhanzi uririmba imbere. Sasa uyu musore yaje hano aravuga ati: "Hari band ndirimbamo, ni njye uririmba mu b'imbere." भी दिया था तूने, Leo Matthews. Ariko wakoze icyo ujya kwandika inkuru muri band nyoboramo ari nanjye uririmba imbere? Wagiye wivugira umwe mu bantu turirimbana witwa ngo ni Cleo Matthews. Gary Matthews का बेटा should have taken the lead in this ensemble group. बाकी Urangije wandikaho ngo Cleo Matthews turirimbana, kuko ari umwana wo mu bakire, ngo niwe urenze, aba ariwe uvugaho. Twebwe abandi bose bo muri band, nanjye uyoboye band, ntiwatuvugaho mu bitangazamakuru byawe, murinda nkuba. Members का भी मेंशन नहीं किया क्योंकि Cleo अकेला talent. Utangira kuvuga ngo uwo mwana wo mu bakire ngo afite impano. Sasa ndagira ngo uyu musore afite band aririmbamo, iyo band ikaba irimo umwana wo mu bakire. Murinda nkuba ajya kwandika inkuru kuri iyo band, ntabwo yigeze agaruka kuki kuri bano bahanzi barenze, cyangwa agaruke kuri uyu uyoboye band. We yirebeye wa mwana wo mu bakire, papa wamuha amafaranga twa ruswa twa giti, dore ko adukunda. Atangira kuvuga ngo uriya niwe urenze, ngo uyu mwana ayoboye band, abandi bo muri band bose arabirengagiza. Byababaje rero uyu murara nawe uririmba muri band. सब नल्ले हैं ना। Twebwe uravuga ngo turi bagenzi be bamufasha, Eh? Krish Kapoor. Banyita Krish Kapoor. आज के बाद ये नाम नहीं भूल। Ntuzigere wibagirwa izina ryanjye nongera kwandika inkuru kuri band yacu. Hey, kwandika inkuru mbega ukavuga ngo ni Cleo, ubwo n'umwana wo mu bakire, ngo yara, ngo n'abapampe be baririmbana, aho kugira ngo uvuge izina ry'abo bapampe nabo ngo abantu babamenye. Uyu byamubabaje, ati nongera kwandika inkuru ukavuga ngo ukamentioninga izina ry'umwana wo mu bakire, iryanjye ukarisimbuka, tuzabonana. Mujye muduha hit. Yes, I know. Vuga izina ryanjye. Bakwita Krish Kapoor, Krish Kapoor. Mukobwa yarumiwe, underground inkuru mu gikaza hano. Muzajya mwandika abana bo mu bakire, twe ntimuduhe hit. N'akazi dukora. Abanyamakuru bose barakamiye, bari gukubita murinda nkuba. Ureba ahantu isi igeze, ni ukuza ugakubita umunyamakuru, kuko n'aba ari abanyamakuru, aho kugira ngo bamutabare bakavuga ati: "Izi ni views, iyi n'indi nkuru nayo turaza kuyauploadinga." We muko. बहुत अच्छा लिखते हो। Nabonye wandika neza, waba umunyamakuru mwiza. Bivuze ngo yasomye ibitabo by'uriya mukobwa, yasomye agenda, yabona uyu mukobwa ukuntu yandika, abona uyu mukobwa afite impano yo kwandika. We buhagaze aho sha, kere wa muginga we. Gafilime bakise gute? Bakise Saiyaara. Mama we, munywa ni uko yasohotse. Urabona tuzarya ku mafaranga y'abafana gute mutavuga amazina yacu? Yeah? Umusore avayo n'umuribwe, yaje hano muri iryo joro ku kimoto cye cya make, ariko arabikabiriza cyane. Yeah. Yaje hano ahita asiba muri band yabo, asiba isura ya wa mwana wo mu bakire baririmbana wandikwa. जिसे ये करते हैं। What the hell is We, ni ibiki? Ufite ikihe kibazo? Compose I Ni njye wandika indirimbo, nkaririmba, nkayobora band imicurangire, ariko bakavuga izina rya kiriya kigoryi ngo cyo mu bakire. कितने पैसे दिए तेरे बाप? Papa waba yishyuye angahe? Abanyamakuru bamurinda ngo babatamika angahe? Ikibazo cye muri filime. You talking about? You know my dad, Krish? Papa wanjye uramuzi, Krish? उन्होंने ऋत्विक से कोई Papa wanjye niwe wadusabiye n'uturaka twose tubona kugira ngo tujye gucurangayo. Guideline I know of you guys. None urashaka kwishyira nk'aho tuta Rewrite it, all right? You don't have to. Okay, inkuru twakongera tugasaba abamurinda nk'abo bakayandika neza. Personal jealousy between the crew member. It's not worth promoting new talent. Ati uriya musore agaragaje ko nta n'impamvu yo kuba twazamura impano ngo nshyashya Talent. bitewe na discipline nke yabo. ना ये पूरा crew है, समझा? मैं गया, खत्म। हाँ तो हो गया। Mutafite muri band yanyu, ntacyo mwamufite. Crew का reputation खराब। Groupe yacu uvuye kuyisebya, ukubita umunyamakuru, band ngo arayisebeje. Undi ati band mutafite, ntacyo mwamufite. All good, sir. Dufite show mu minota 5. Warming up. Twari turi kwishyushya. समझा? Family में मत जाओ, समझा क्या? Reba hano batangiye guserera. Band ubundi ni ikipfa kuba abantu batangiye gufana umuntu umwe muri band, cyangwa abafana cyangwa abanyamakuru bavuga umuntu umwe muri band, abandi ntibabavuge, ngo nibyo bigenda bitera ishyari hagati muri band cyangwa mu magurupe, bakagenda batandukana. यार, we are a crew, man. Cancel the show, KV. I'm not playing with. Iyi show njye ntabwo nayicurangamo uyu muginga yirimo. औलाद है ना? Ufashe umwanzuro mwiza mwana, n'ubundi ntacyo wacurangaga. भाई, sorry बोल दे यार। Umwana wo mu bakire ahita acaho ngo iyi band anayivuyemo mu gihe uyu nguyu akiyirimo. मेरी चड्डी गीली होगी भाई है भाई क्या? Urebe. यार Krish, let's go, boys. I'm done with. Mwana, muze twigendere, tureke uno muginga bamusize wenyine. Uyu ni umwana wo mu bakire. अभी देखते हैं अकेले। Mumureke noneho turirimba yabicuranga wenyine. Umusore ahita avayo. Hari show yari yabaye, ndabicuranga njyenyine aho kugira ngo njye ncurangana n'abana bo mu bakire mvunike, abe ari bo bahabwa credit, abe ari bo bavugwa gusa, aribo bandikwa. Uyavayo aza abyicurangira, afite umujinya, afite ishaza. Urabona tuzarya ku mafaranga y'abafana ryari? Tuzakomeza kwitwa ba Sagihobe gute? Avayo, ndabyicurangira. Yeah. Aza kuri piano, niwe uririmba, niwe ukompoza, niwe ukora ibintu byose. Yeah. Yaje afite ishaza ryashaza umwanda undi wese aba afite, avuga ati: "Bino bintu bizakora ryari? Bazanyumva ryari? Ko mbona ndenze?" Ariko abantu bakaba batabibona. Yeah. Oh, icyo mfite ni iyi ndirimbo gusa. Aya, uriya ni njyewe umufasha. Urabeshya, urabeshya bana, uri iniga yanjye, ndakuyamye wa kigoryo. Ni mwari mwantereranye se? Mwari mwantereranye ngo mbe murebe ko nseba. Yarahatwitse, ahita aza no mu kabari kari hafi aho, ni kabasa nibabigenza nyuma ya show. Umusore aza hano. Bro, we are a crew. Man, turi band, man, turi kuri, bro. We can do so little together, we can do so much. Ibaze nimba watwitse uri wenyine, tuhatwitse noneho dushyize hamwe. Ngo inzoga ugende, ndishyura. बे, मेरे बाप के पैसों की तो शराब। N'izi nzoga unyweye ni papa wanjye wazishyuye ngo urishyura. वो मुझे मेरे पढ़ाई के लिए पैसे भेजते हैं और मैं तुम स्ट्रगलर्स पे खर्चा। Papa anyohereza amafaranga y'ishuri, nkemera tukayagabana kugira ngo tuyashyire mu miziki. उनका बेटा इस बार क्या clear Papa wanjye azi ko ndi gukora exam ubu, clear करने में लगा। ariko ndi hano nishyura amafaranga ya band. Umusore ajya muri toilette. Krish Kapoor. Krish Kapoor. Me, it's over. Njye nawe turanatandukanye, uranyumva? Ciao. Yumva ibimeneka ahantu Krish Kapoor ari, yumva ibikubita, yumva ibikubita. Ni umuhanzi uvuye kuri stage, yumva ibikubita, arapfuye. भाई गिर गया क्या? We, uriyahuye muri toilette ko numva ibintu bikubita? अरे क्या? Yumva ibikubita muri toilette, yumva ibikubita muri toilette. Hurt yourself. We, ntiwiyice, we, ntiwiyice. अच्छा, sorry. Nimba wanandakariye, mbabarira. अरे यार। Yumva ibikubita, wereka ubugoryi wikwicira muri toilette. Krish Kapoor nimba ari kwiyahura, kumbe yari ari kwirwana. Freaking matter with Hasi ufite ikihe kibazo wa kigoryi utuvangira? Hari hari gushya akumusa. 10 minute नहीं रुक सकता क्या? Nta nubwo wategereza iminota 10, umuntu wiviriye stage akabanza akanezeza abafana. Buriya hari ukunezereza ngo abafana kuri stage, ariko umuntu nyuma ya stage hari igihe abahanzi buriya ngo banezeze abafana. Hi? Nta nubwo wari kureka iminota 10 ngo nezeze umufana? Opportunity मिली है। Umva, amahirwe nk'aya rega biragendana. Behave yourself. Amahirwe nk'aya ngaya ahoraho, mbwira ko uzitwara neza. Barakwereka hakurino umusore abwira ati: "Hari amahirwe ngiye kugwa, ariko tugezeranye ko uri buze kwitwara neza." Uyu ni wa mwana wo mu bakire, ni umwana wo mu bakire, ariko afite connection nubwo nta mpano. ये देख, ये देख, hip hop legend. Uriya bamwita ni legend muri hip hop, bamwita Prince. इस टीम ने reach out किया था। Ikipe yaje kutureba. Song collab. Baratubwira ngo tubandikire indirimbo. 100 million views आते हैं इसके। Uriya mugabo yarebwe, afite indirimbo yarebwe na miliyoni views zigera mu 100, miliyoni 100 views. क्या करे? None अरे भाई, इसके 100 million views. Nitumwandikira indirimbo tukayimuririmbira akayisubiramo, izina ryacu rirajya mu bantu bamufashije, natwe icyo gihe twabona amafaranga yo gutangira kwikorera neza. Abahanzi b'ibyamamare bari hejuru ngo hari ukuntu bareba abana bakiri hasi batazwi, bakabandikira indirimbo n'amamelodi, bo bakayiririmba nk'aho ari iyabo, kuko n'ubundi uwo mwandagura ndayiririmbiye ntaho yagera. Vineet Rahul. Vinit Rawal. Sir, label head YMX. Uyu niwe ukuriye label yitwa YMX Records. इसको manage करते हैं, Niwe including umanaginga abahanzi bakuru barimo Prince. Cut to the chase. We, ibyo tubireke. Raag music festival headliner act के लिए Prince को एक नया गाना चाहिए। Hari festival igiye kuba yitwa Raag Music Festival, ati turagira ngo indirimbo tugiye gukura hano ariyo uno musitari Prince azaririmba. बहुत गाने सुने लेकिन उसे पसंद नहीं आ रहा, सो Indirimbo bagiye bamwumvisha neza ikunze. New age. Turagira ngo mwandike akarimbo kajyanye n'imyaka turimo. Buriya hari igihe umuhanzi aba amaze igihe aririmba, ariko hakaza abana bafite style nshya, utuntu tugezweho tw'icyo gihe. जरा deep नहीं होना चाहिए, classic. Iyo ndirimbo igomba kuba iri classic, ari hit. दो पसंद। Turashaka indirimbo nziza. में बहुत लोग खड़े हैं। You should thank your stars, हम तुम पे एहसान कर रहे हैं। Umva, turi kugufasha hano, uratinyuka wa mu manager we. क्या है ना विनीत, आपका Umva nkubwire Vinit. Legendary artist fade हो रहा है। Umuhanzi wanyu w'icyamamare ageze ku rwego rwo gutangira kugwa. Buriya hari urwego umusitari ageraho ukabona ko atangiye kugenda amanuka. Aturiya musitari wanyu atangiye kugera ku rwego rwo kumanuka, rwo kugwa. और एक new age composer के साथ आपको उसे relevant बनाना। Niyo mpamvu muje gushaka umuhanzi ukiri muto uzwi, uzi imiziki igezweho, ushobora kuba yakora indirimbo ijyanye n'igihe tugezemo. मेरा talent आपको चाहिए। Mukeneye impano yanjye rero. मुझे चाहिए। Nanjye ngakenera platform zanyu zo kuba muzamfasha nkamenyekana nk'uko mwamenyekanye. Rero wikwigira nk'aho ari njye ubakeneye gusa, turakeneranye. Uyu musore azi agaciro ke nubwo ari umukene. Ngiye kubaha hit y'indirimbo, namwe mumpromotinge ku mbuga zanyu, kuko boss ngiye kwandikira ni umusitari. Twese tuzamurane, ntabwo ari favor mungiriye. इंसान कोई किसी पे नहीं कर रहा। India, ये गाने में मेरा नाम, equal rights. Ikindi, muzampa credit ko ari njye wanditse iyo ndirimbo. Buriya hari igihe wandikira umuhanzi indirimbo agashaka kutabivuga, ati uzampa credit ko ari njye wanditse ino ndirimbo. Video fee. Iyo ndirimbo nzayigiraho uburenganzira nanjye, mbega azajya arya amafaranga y'umwanditsi. Ikindi, mugomba nanjye gukora video turi kumwe mukayiporomotinga. Promotions. Social media promotions, mukamfasha muri promosiyo za social media. Mbega hahandi icyamamare cyasohoye indirimbo nziza gitangira kujya gipostinga amafoto y'umuntu, kikavuga ati uyu musore mufollowing niwe wanyandikiye indirimbo. Muzampa promosiyo ku mbuga nkoranyambaga zanyu. है तो बोलो, वरना Byose ndabishaka. Line में जो बाहर खड़े हैं उन्हें बुला लो। Oh, hello. We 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 we. Work like that. Understand? Ntabwo ari uko bikorwa. 5 साल से यही कर रहा हूँ। I am done. Icyamamare Get me something. wenda arambiwe, munshakire ikintu gishya, munshakire indirimbo nshya. Umuhanzi yabuze indirimbo. यार वो पता है label मेरे head को बस listen. Amazina yanjye ni Vani, nturutse mu gitangazamakuru. Nari mfite saa 7 yo guha Prince interview saa 6:30. Days में आपको ऐसा गाना दूंगा। 15 days नहीं है, 5 दिन में show है। Do you understand? मुझे Umukobwa yaje hano. चाहिए उसके Uje murebye abona ni wa mukobwa bahuriye ku gitangazamakuru cyamurinda nkuba. Ah, umukobwa ngo afitanye interview n'uyu musitari bita ngo ni Prince. Lyrics तो लिखने में time. Umva, dukenera igihe cyo kuba twakwandika indirimbo, kuyiha melody. Vineet sir. Manager Vinit we. गाना मिल जाएगा आपको। Iriya ndirimbo ndaje nyibandikire, ntimugire ikibazo. Arabanza yiyereka ababawunsa ko ari we ugiye kwandika indirimbo. हमारे साथ है। Ah, wambonye se? Uyu mukobwa nawe turi kumwe, uyu mukobwa turi kumwe mu inzira zamu. आइए। Ngwino, ngwino muko, ngwino. Yasabiye inzira uyu mukobwa, yaramubonye arabona ngo uyu mukobwa azi kwandika, ko yamubwiye ubwo baherukana yasomye ajenda, yaravuga ati uyu mukobwa afite inyandiko nziza. Umukobwa ahita ava yajya kwirebera Prince. Yeah. Ni ahantu abahanzi bateranira, aho imiziki biri gutunganyirizwa, amavideo. गाना लिखेगा कौन? तू। Indirimbo se ko ari wowe uyikompoza, ninde uzayandika? गाना लिख। Umusore ashobora gushaka amamelodi agakompoza indirimbo, ariko hari igihe aba akeneye umwanditsi n'uruza agashyiramo inyandiko nziza. So I am Vani Batra from Buzzlist. Banyita Vani. 12:30 का pin Nagombaga guha interview Prince saa 6:30, aje guha interview icyamamare. Appointment था। Oh. हो गई because I Nari nakeremo gake, ntugire ikibazo. Don't worry. आपको क्या चाहिए? Interview चाहिए? Interview ngo ushaka guha icyamamare Prince, Ngayo. uzaze nyuma y'amezi 2 nibwo tuzaguha interview, ubu turahuze, bye. Uyu mukobwa ni umunyamakuru kazi, babandi b'ibinyamakuru biha amastage bikababwira ngo mugende mushake icyamamare cyitwa nuza kibaha interview, bwa bushene bukizamuka. Yageze ku cyamamare bavuga ngo uzagaruke nyuma y'amezi 2 abe aribwo tuguha interview, turahuze. Bano basitari izina riba ryarabavunnye, kutaguha interview uko yiboneye abananiwe. Sir आप please एक बारी request करिए। Urare se wamunsabiye. Bye Vani, bye bye. Nyagasani, umukobwa baramukatiye. Ni ubwo njya mbona nanjye abantu bambwira ngo mbaye interview we, nkibona nashyizeho imyaka 5 nibwo nzongera kuba interview. Amagambo ari muri agenda y'umukobwa, umusore yarayiririmbye, icyamamare kirasara, iyo ndirimbo ndayishaka. भाई तू। Bana, iyo ndirimbo irarenze. इसके आगे के बोल। None se nyuma y'iyo chorus andi magambo ukurikizaho ni ayahe? पता नहीं। Ntago nanjye nyazi. पता तो किसे पता है? Nimba utayazi se ninde uyazi? Ahita areba wa mukobwa, uriya niwe uzayandika, nuriya. Urebe bose baramurebye. Tell me again. Mbwira nanone. Prince wants you. Ngo Prince arashaka gukora iki? Yagiye ku gitangazamakuru kubabwira. Kapoor के साथ collaborate करके एक गाना बनाना है। Prince, kiriya cyamamare mwari mwantumye ngo mpe interview, cyambwiye ngo mfatanye n'umuhanzi bita Krish Kapoor w'umwandaground, tumwandikire indirimbo. Prince sir के लिए। Tuyandikire nyakubahwa Prince. What will he give? None se Prince azaduha iki numwandikira indirimbo? Exclusive podcast. Azaduha ikiganiro kuri podcast yacu ya Buzzlist. Show से पहले Insta live. Ikindi, mbere yuko dukora icyo kiganiro, ngo tuzajya kuri Instagram live yacu igitangazamakuru cyacu tumukoreshe interview. Facebook. Tujya no kuri Facebook live tumukoreshe ikiganiro. Basically across the whole social media. Mbega social media zacu zose zo ku isi, Prince azemera kuduhaho interview turi live. Ndagira ngo wumve amagambo icyamamare cyasezeranije umukobwa. Umukobwa niyemera kwandika ino ndirimbo, kuko ni umwanditsi mwiza, iki gitangazamakuru cyabo cyose, kiriya cyamamare kizabaha interview bayinyuze kuri social media zabo zose, bajya kuri Instagram, bajya kuri Facebook, bajya za YouTube hose. That Krish Kapoor is an animal. Cya kigoryi bita Krish Kapoor ni inyamaswa. Going to endanger. Ubuzima bwawe ntubushyire mu kangaratete. Turi muri stage ngo uri gukorana na kiriya kigoryi bita Krish Kapoor. Uwo ni murinda nk'ubu, ejo bundi cyaramukubise cya Krish Kapoor. Dore urumogi nirumuva ku munwa, ngira ngo urabona ko ririya atari isigara. Underground rero n'urumogi, mana yanjye. Niho dukura meditation. मैं वो लेट नाइट तक काम नहीं कर सकती। Njye ntabwo nzajya nkora amasaha y'ijoro। 8:30 तक अगर हम 2:30 mba ngomba guhita nsoza ngataha. Bagiye gufatanya bakora indirimbo, uyu arayandika yiririmbe, umukobwa aramushyiramo melody, umukobwa yandike iyo ndirimbo, bazayiha icyamamare. Umva se, dore urumogi. Bari muri studio. मुझे passive smoking से problem. Ikindi, njyewe abantu banywera itabi iruhande birambangamira। को करना है cigarette. Nushaka kunywa itabi n'ibimogi, ujye ubinywera kure yanjye. Ah, abasani si ubwo uje muri studio gukorana natwe uzi ko nta rumogi, urumva bishoboka? Inspiration se yava? Araruzimya। करूंगी अगर आप गाली ना दें। Ikindi, ujye ucunganwa n'amagambo uvuga guki। Comfortable. Njyewe ntabwo mba ndi comfortable uri kuvuga ayo magambo imbere yanjye. Bano bahanzi hari ibigambo bavuga birimo bya bihekane bya SW, ya magambo mbega Kadafa akunda gukoresha na mikorojene. Ayo magambo iyo muri kuyavugira imbere yanjye birambangamira. Muri studio mujye muyareka. Kandi abahanzi ngo niko bivugira, baba bivugira za skwa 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 skwa। काम start करें क्या? Ibyo bihekane, umukobwa arabiyamye ati ibyo bihekane muri studio mubikuremo, ntago njye mba ntekanye muri kuvuga ibyo bihekane. Mwabaswa mwe mutukana ngo abaswa hi. Bicara hano। गाना लिखना है। Tugiye kwandika iyo ndirimbo। Type का। Tugiye kwandika indirimbo atandatu n'agahinda। 3000 रुपए घंटा चल रहा है। We, ku isaha twishyura 3000 bya studio. Amasitudiyo y'ahandi ntabwo ari ukuvuga ngo urishyuye ngo baragukorera indirimbo ngo igihe cyose iri burangirire, oya. Ni ukuvuga ngo nimba uje muri studio bakubarira ku isaha, buri saha uba uri bwishyure, buri saha uri bwishyure. Bya bindi mugera mu masitudiyo mukabanza kwinywesha ubuyoga, ayo masaha nayo aba ari kubarwa। एक break लेते हैं। Umva, muzimye ibyuma twitahire. Umukobwa kwandika byamunaniye ngo umusore aririmbe indirimbo, barayikura he? Uyu mukobwa ko ariwe mwanditsi bari bizeye. I'm sorry, मैं लिख नहीं पा रही हूँ। Mumbabarire, sinshobora kwandika. Kubera iki? दिमाग नहीं चल रहा था थोड़ा। Ubwonko bwanjye busa nk'ubwakwamye। बंद बंद feel हो रहा है। Hano hantu mbere na mbere haracecetse, ibintu birazimye, hakirimo imiziki. Ngaho andika, ashyiramo beat, andika. Yashyizemo beat ngo yandike, bashyizemo beat ngo umukobwa yandike, biranga। पे नहीं आना चाहिए था। Ntago nakabaye naje hano। It's too much pressure. Hano hantu hari pressure nyinshi। नहीं कोई inspiration नहीं मैं। Mbere na mbere nta inspiration wabona, nta kantu kakumotiva, mbega si inganzo yaturuka he? Ntago nakorera ahantu nk'aha। Silent sound proof. Studio ziba zicecetse, studio ziba zituje, hari sound proof। Studio में Niho turikodingira buri gihe. Amahiti menshi y'indirimbo yandikiwe hano। होते बनाई नहीं जाते हैं। Yego, indirimbo nyinshi bazirikodingira hano, ariko ubundi ntabwo zagakorewe hano muri studio. Ngo iki? जब तुम कोई अपना फेवरेट गाना सुनते हो तो तुम्हें क्या याद आता है कि ये studio? None se gute wakora indirimbo nziza cyangwa wakwandika indirimbo nziza? Studio yakwinspira gute? Studio yaguye inganzo? Studio yakwibutsa iki? Guhindukira ukabona ibikuta gusa biriho ama sound proof, studio yaguye inspiration? याद आता है नहीं ना। Ntabwo bibaho. पता है क्या याद आता है? Mbwira icyo wibuka iyo uri muri studio। Moment. Nuwe mwanya? पल याद आता है, खुशी। Ibihe byishimo? Nubuhe bushuti? Ni akahe gahinda? Ni uruhe rukundo? Niki nyine ubona iyo uri muri studio? Hit गाने आते हैं। Indirimbo za hit ziraza zikagenda, nibyo koko. Indirimbo iraza ku kwezi ngo ni hit, amezi 2, 3, amezi 6, iyo ndirimbo ikahita yibagirana nyine kandi yarabaye hit। 4 महीने उनको सुनोगे तो Indirimbo zirumvwa, nyuma y'igihe gito zikibagirana। जो दिल को छूते हैं, जो दिल के पास Ariko hari indirimbo ziza zigakora ku mitima yacu, रहते हैं, वो zikazahora mu mitima yacu kuzarinda dusaje. Izo ndirimbo ntabwo bazirikodingira muri studio, cyangwa se ntabwo zikorerwa muri studio. Bazirikodingira muri studio, ariko ntabwo zikorerwa muri studio gutyo। इसे नहीं बनाया जाता। Ntabwo ari gutyo zikorwa। ऐसा क्यों होता? Izo ziba ari indirimbo zidasanzwe। सोचा है कभी? Ibyo bintu wigeze ubitekerezaho? Hahandi nyine wumva nk'indirimbo imaze imyaka 20, ukumva buri muntu wese arayizi, ukumva iracyakuryoheye nk'uko yari kuryoheye icyo gihe, mu gihe ari indirimbo wumva amezi 2 ukumva iyo ndirimbo uburyohe bwashizemo, ntushaka no kuzongera kuyumva. Umukobwa aramubwira ati indirimbo rero ya nyayo itari biriya ngo by'amahiti, ngo indirimbo yahitinze, ni ibintu byitonderwa. Wabitekerejeho? उनके पीछे एक moment होता है। Izo ndirimbo uba usanga hari ikintu kizihishe inyuma एक special cy'umwanya runaka udasanzwe। में जो feel. Izo ndirimbo uba usanga hari ibyiyumviro byazandikanywe. Handi wumva indirimbo ukumva umuntu wayanditseho yiririmbye hari amarangamutima yandi yari afite, yari ari inyuma y'iyo ndirimbo, buri muntu wese yumva akayisangamo। होता है। Iyo ndirimbo uba usanga ifite amagambo atandukanye adasanzwe। के शब्द बनते Umve। वो जो शब्द होते हैं वो सिर्फ पर उतरते फिर म्यूजिक बनता है वो music. Ya magambo aza agasanga page yanditseho ubusa, ayo magambo akayuzura, ndetse ayo magambo akagusubiza inyuma mu bihe. हमें time travel करवाता है। Iyo ni ya ndirimbo umuntu yumva melody yayo akahita yibuka ubuto bwe. बचपन Ni ya ndirimbo umuntu yumva akibuka urukundo rwe rwa mbere cyangwa se umuntu wa mbere bakundanye. पास पहले प्यार। Iyo ni ya ndirimbo umuntu yumva akibuka imvura imunyagira. Memories. Urwo rwibutso rwose. Umukobwa ari kumubwira ati hari indirimbo tuba tugomba gukora zidasanzwe, kandi koko nibyo, hari nk'indirimbo wumva ugahita wibuka mu buto bwawe ukuntu iyo ndirimbo yabikoraga, ukuntu iki n'iki. हमारे दिल के Izo ni za ndirimbo ziza zikaba mu nguni z'imitima yacu ubuziraherezo. वो हमें Ni umukobwa. पास नहीं वो ये जो सारी Turore. होती है ना ये हमारे दिल के Izo ndirimbo ziba mu mitima yacu, mu nguni y'imitima yacu ubuziraherezo. होता है वो हमें Izo ndirimbo ibyari byaribagiranye iyo uzumvishe zirabigarura. वापस लेके आता है क्योंकि दिमाग भूल जाता है लेकिन Bya bintu ubwonko bwacu buba bushaka kwibagirwa, cyangwa se ubwonko bwacu bwaribagiwe ibyo bintu, ariko imitima yacu itaribagiwe ibyo bintu. Mbega iyo niyo ndirimbo wumva ukumva usubiye nko mu bihe, ukumva hari abantu wibutse, ukumva hari ubuzima wari urimo icyo gihe wibutse. Ati izo ndirimbo ubwonko buba bwarazibagiwe, ariko imitima yacu ntabwo izibagirwa. नहीं भूलता है ना। Izo nizo nshaka ko dukora. Umukobwa, umusore yarikanze, bo bashaka gukora bya bindi ngo tujye studio ngo dukore igihiti bakibyine, nyuma y'amezi angahe abantu bose baba bakibagiwe. Izo ndirimbo njya numva nyinshi. अटक जाती हूँ, so sorry. Mvuze amagambo menshi, natwawe. चलो मेरे साथ। Ngwino tujyane. Hehe? Umusore yahise amubwira ngo ngwino tujyane. Hari aho yamujyanye, yamuzanye hano bakina baseball. Abakobwa barikora ku masaha ye, muzana hano bakinira baseball. करो, it's fun. We, ngwino ugerageze, birarenze he. हो जाएगा, motivation भी मिल जाएगा। Nukora buriya uraza kubona akantu ka motivation. Umusore yabonye ko uyu mukobwa atakwandikira indirimbo muri studio, amuzana mu buzima busanzwe areba ibintu bisanzwe. Buriya wiriwe ugendagenda rega nibwo uba inspired ukuntu. ये सब। Sinzi gukina, rebe. लिखना नहीं आता, लिखना नहीं आता। Ntabwo uzi gukina ariko uzi kwandika. तो तुम solution rebe. ढूंढती हो तुम life में ना, front foot पे खेला करो। ये सब। Uyu ari hano, njye sinzi gukina yo. अच्छा, cricket नहीं आता, लिखना Ntuzi gukina cricket, ntushoboye kwandika. आती हो तुम solution. Guhangayikishijwe naje muri studio, indirimbo bayumvisha icyamamare Prince, indirimbo yarayumvishe na management ye bakoma amashyi. कैसा लगा ना? Indirimbo murayikunze? Iyi ndirimbo irarenze. Vineet. Vinit. Want the song. Iyi ndirimbo ndayishaka. It's Yabwiye manager we indirimbo ni sawa. है ना, it's nice. Ni sawa. But ariko rap section. Haraburamo akantu ko kurapa. Indirimbo yari imeze neza none ngo barashaka kuyirapa. Without rap. Hagomba kujyamo ahantu Prince azarapa. But एक काम करते हैं। Ariko nkubwire, indirimbo bagiye kuyica. गाने का vibe. Iyi ndirimbo turayohereza undi muntu ayongeremo vibe, ayicurange neza kurushaho. और से क्यों हम ही Indirimbo tuyishyire Kiza ayipfubure nawe unyumvire. परसों तक मिल जाएगा। Iyi ndirimbo muzayibona mu minsi 2. Musore ari kwibuka umuntu yabonye imodoka yenda kugonga mu muhanda. Iyi ndirimbo tuzayibona mu minsi 2. Good decision. Ufashe umwanzuro mwiza sha, urarenze sha, he? नाम होगा तेरा। Ugiye kwamamara nk'umuntu wandikiye icyamamare indirimbo. Buriya ndagurondi handikira umuhanzi w'icyamamare indirimbo, ikamuha indirimbo, nawe ukaba wabizamukiramo. Akavuga ati ya ndirimbo y'icyamamare se burya ni kiriya cyana cyayanditse. Rebe kobwa vayo. दिन रात इस गाने के पीछे हमने इतनी मेहनत की थी। Wakoze amanywa nijoro ukora ino ndirimbo. कैसा ओरिजिनल गाना बनाया था कि पूरी दुनिया को पता लगे Krish Kapoor. Iyi ndirimbo uyiha umwimerere wo kugira ngo abazayumva bazamenye impano yawe nka Krish Kapoor. None iyi ndirimbo kuki ugiye kubemerera bakayihindura ngo bayishyire umuproducer wundi ngo ayongeremo ngo vibe ngo abarapa? मिलना वानी। Weho wanditse ino ndirimbo ugira ngo ubone interview, icyamamare kizaguha interview. मैंने भी ये गाना बनाया था कि princess upload करे। Nanjye iyi ndirimbo nayikoreye Prince kugira ngo ayaplodinge nanjye menyekane nk'umuntu wandikiye icyamamare. Hip hop बिना rap का Prince. Iyi ndirimbo itarimo R&B na hip hop na Prince yaplodinge. None si indirimbo twayikoreye iki? उन्होंने कि दिल से बनाया हुआ गाना। Iyi ndirimbo yari yuzuye amarangamutima y'iyi si, none bagiye kuyihindura. सबको पसंद है। Iyi yari indirimbo buri muntu atazibagirwa, none bagiye kuyangiza ibe hiti y'akanya gato, ariko weho wayanditse uzaba uzi ko indirimbo bayangije, ntabwo uzabaho wishimye. Niba uvuga ati iriya ndirimbo narayimuhaye, ariko uriya muhanzi yayikiniyemo yarayishe. Ibyishimo simbyitayeho mu gihe cyose nyiri umutindi, ndi umukene. Nibanyishyura nta kibazo, ndashaka amafaranga, ndashaka kwamamara, ndashaka kugera kure. Byo. Kumbwira ngo indirimbo ngo ifite umwimerere, ngo izahoraho. Ndi umukene se bimaze iki naburaye? Krish Kapoor areba ari hano, polisi iraza kuri studio. Krish Kapoor ari, baramwinjirana. का singer. We, ngo uri umuhanzi sha, byose ute? Guge साहेब बुला रहे बाहर। Tugende, ofisiye Gunga arashaka kuvugisha afande. आला singer. Wa muhanzi ngo dore nguyu usagiho. Krish Kapoor. Witwa ni Krish Kapoor. बाप का नाम लेने में शर्म आती है। Ufite isoni zo kuvuga izina rya so. बाप का नाम बता। Vuga n'izina rya so yakwise. Ashok Kapoor. Papa wanjye yitwa Ashok Kapoor. Ngaho hura na Ashok Kapoor. Papa ni wa musinzi twabonye umuhanda yasinze. कई बार दारू पी के रास्ते Papa we yasinze, ari guteza akavuyo mu muhanda. Report चार बार किया। Ubu ni ubwa kane baje kumuturigera. आदमी था ये, लेकिन जब से इसका Papa we ngo yari umuntu mwiza, ngo ariko umugore we ahapfiriye, दारू पी के लफड़ा कर uyu mugabo yatangiye kuba umusinzi, ateza ibibazo. Uyu ni umuhungu. छोड़ के अपने बाप को। Uyu muhungu nawe yageze ahata papa we. Sir साथ में ही रहते थे, अभी अभी काम। Krish yabanaga na papa we, kubera akazi aza kwimuka. जन्म पत्रिका नहीं We चाहिए। ntabwo ari ibyo nje kubaza. Last warning. Iyi ni gasopo ya nyuma ngo musore. अगली बार तेरा बाप Papa we niyongera gusinda akajya guteza ibibazo mu muhanda, तो बाप utamucunze umwiteho, को अंदर डाल। nzabafungana. Ibaze kandi Thank you. nkaho kuba papa atari umuntu mukuru, ngo nzabafungana we na so. चलो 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 चलो। Papa ngo yarasinze. Uyu musore burya niyo mpamvu avuga ati ngiye nakora igishoboka cyose, indirimbo bayica bagira gute, nkeneye amafaranga, ndi umukene. कितनी दारू पीते रे? Ntashoboye no kwita kuri papa we. Uzibaze kuba urwanye n'ibibazo by'ubuzima, nawe ubuzima bwarakunaniye, polisi ikajya izi gutura n'ibya papa we. Ni umusinzi, yakora ibi, yita kuri so. Mwabana mwe, kuki mutita kuri ba so? Kumbe so ni umusinzi wasinze do igisinzi. Umusore yarababaye, nawe ubuzima bwaramucanze, ajya kongera n'ibibazo by'umusaza. छोड़ देता हूँ मैं। Muzereka tukujyane mu rugo. घर छोड़ देता हूँ आपको। Kangugeze mu rugo. Umukobwa arareba, ndijyana. Shh, muzehe n'umuhungu we nta nubwo bavugana. Muzehe yarisindiye. अरे कोई ठोक देगा आपको। Barakugonga muzehe. Reka mpfe, reka mpfe. Uncle आपको। Yaramufata aramukurubana. अरे कृष्ण। Muzehe, ngwino hano. बाप है ये क्या इसने? Uwo ni papa wari gukura we natangire yitware nka papa. Yambaye kugukura muri mu miringoti buri gitondo. दारू पी रहे ना, दारू पी। Ushaka gusinda? भाई भाई कृष्ण। Urishakira gusinda, ushaka amafaranga yo gusindira mu nagano muhanda, imodoka ntizikugonge. Uncle, uncle आप ठीक तो है? Umukobwa yarumiye umusore. पैसे चाहिए ना तुझे? Si amafaranga bakugenza ngo ushaka gusinda? ये ले। Umusore arayafata, genda ugure ibyo रख। biyoga byawe by'amafuti. और भी। Genda unywe. और मर जा, किसी को कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। Nushaka upfe, nta n'ikintu byaba bimbwiye niyo wapfa. मुझे भी नहीं। Ntacyo byaba bimbwiye upfuye. Umukobwa yarumiwe, umusore yifitiye ibibazo bye, ukagira cya papa cy'igisinzi. Umusore aramubwira ati muze niyo wapfa pe. Babyeyi abura, hari ibipapa by'ibisinzi babivuga ngo abana baradutereranye, ngo abana iki. Ni ukuvuga ngo hari igihe uba ugeze kuri rwa rwego n'abana bawe bavuga ngo muze niyo wapfa pe, n'ubundi wapfuye uhagaze, nta kintu byaba bitubwiye. Ngaho ibaze kuba uri kuri urwo rwego. Ubwo ndi kubwira bya bipapa byirirwa mu mayoga by'ibisinzi, bitaha biteza akavuyo, bibuza abana amahoro. Buriya hari igihe abana bawe bavuga ati muze yapfuye ni ukuri nta kibazo. Ngaho ibaze urwo rwego ugezeho ngo ni ubuyoga. दिया मैंने। We, nanditse rap. मुझे भी नहीं लगा था कि मैं Ntabwo nanditse ko nakwandika rap. Vibe है इसमें। Ariko rap nanditse ifite vibe yajya muri iriya ndirimbo. Umukobwa yaje kumubwira, ntabwo yari azi ko yakwandika amarapu nk'ay'amatafu ganga. Ndashaka kubigusangiza ibyo nanditse. Umukobwa arimo yanditse ibiki? जैसे तुम्हारा एक पास्ट है, Ufite ahahise, वैसे मेरा भी है। Nanjye ndahafite. Buri muntu afite ahahise. Mahesh Iyer. Mahesh Iyer. College में सीनियर था मेरा। Umugabo bita Mahesh Iyer twariganye muri kaminuza nyiga imbere. दोनों शादी करने वाले। Njye nawe twendaga gukora ubukwe. शादी से पहले वो मिला Ishika. Mbere ko dukora ubukwe ahura n'agakobwa kitwa Ishika, daughter of Rajesh Grover and umukobwa w'umukire cyane bita ngo ni Rajesh, soulmates. Ufite ikigo bita ngo ni Soulmates. Wa mugabo wa mwanzi, wumvishe bwa bugabo mukundana nabwo, ka kagabo kamwangiye ku murenge ngo niboneye undi mukobwa. Burya ni uko uwo mukobwa kakunze ari umwana wo mu bakire. Buriya hari igihe umusore aba yenda kukurongora agukunda, ariko akaza guhura n'umukobwa wo mu bakire. Mwebwe se nimubikora abasore? Agahita avuga ati reka nijyane n'umukobwa wo mu bakire, iwabo hari n'ibyo bamfasha n'ejo hazaza n'iki n'iki. Mbega nka bya bindi namwe abakobwa mukora uduhungu mukajya mu basore bafite amafaranga. Uwo muhungu rero yarabinkoze. उन दोनों ने शादी कर ली। Barashyingiranywe. Mahesh को अपना प्रमोशन मिल गया। Mahesh bahita bamuzamura mu kazi kubera yarongoye umukobwa wo mu bakire, ubonye promotion. मुझे भूल गया लेकिन मैं Ahita anyibagirwa, ariko ngiye sinamwibagiwe. Ah, yahoreye amanigo. The worst part was Ikibabaje ni कि उसने मुझसे मेरी सबसे बड़ी स्ट्रेंथ छीन ली। Yanyambuye intege zanjye nari mfite zikomeye. मेरी writing. Intege nari mfite ni ukwandika. Uriya mugabo akimara kunyanga, kwandika byarananiye. लेकिन फिर मेरी लाइफ में तुम आए। Nyuma yaho nibwo waje kuza mu buzima bwanjye. तुमसे मिलके फिर से कुछ लिखने का Nibwo nongeye kumva nshatse kongera kwandika, kuko wari uje mu buzima bwanjye. शब्द बहने लगे। Amagambo ntangira kuyabona yo kwandika. मेरा दर्द भी बह गया। Umutima wanjye wari uri kubabara, agahinda nari mfite karashira. तो किया मैंने लिखना Nongera guseka kubera wari waje mu buzima bwanjye, nongera kwigirira icyizere. Yeah. And it's just because of you. Ibyo byose byongeye kuba kubera weho. मैं चाहती हूँ कि तुम भी ऐसा फील करो। You Nawe ndagira ngo abe ariko wiyumva nk'uko wamfashije kwibagirwa ahahise hanjye. मैं भी तो कोशिश कर सकती हूँ। Nanjye reka ngerageze ngufashe. I'm here if you need me. Ndahari nimba unkeneye. Yeah. लेकिन अगर तुम नहीं चाहते तो I get it. Nimba ari ibyo ushaka kandi ndabyumva. Honey, Fani, help me. Mfasha. Umusore yaciye bugufi abwira umukobwa ati nkeneye ubufasha, mfasha. Yo katurore. Professor, professor. Profesa, dore papa we mu kabari ahari. वापस चले आया इधर। Umva, amafaranga yashizemo, sohoka utahe. Kanishyuwe, mfite amafaranga amwe nsora mu kabari, ngiye mfite ibiceri nangahe twa dufaranga umuhungu yamuhaye. Wari udufitiye n'andi madeni wari udusangana isana nayo wa muginga we. Bamwambuye ikofi, subiza ikofi yanjye. Umva, uyu munsi nimba wishyuye ariko tubamo n'andi. Ikofi ye barayitwaye. Uze ari kurwanira ikofi itarimo n'amafaranga. Subiza ikofi yanjye utware amafaranga. Uze ari kurwanira ikofi, uze ari kurwanira ikofi. Wewe, uyu ni papa wanjye, mumureke, mumureke, mureke. Umusore yabyitambitsemo, amafaranga mwayatwaye. Bamusubije ikofi, ikofi yanjye muyireke. Uze ari kurwana nubwo yasinze avuga ngo ikofi yanjye muyireke, mwinkorera ku ikofi. Nta mafaranga ari gusaba, ariko ari kuvuga ati ikofi yanjye mwiyikoraho. Uzicaye nta nubwo azumufasha. Ikofi yanjye, ikofi yanjye. Arebye mu ikofi ye, kumbe harimo agafoto k'umugore we wapfuye, bigatuma bamusinzi n'uyu mwana we akiri muto. Umusore arebye abona papa nubwo yasinze, ni depression yatumye asinda yo kubura umugore we, ahita yisarira. Agafoto kakiri muto na mama we aba akabitse. Rehabilitation programme की हमारे यहाँ की एक Umva, muri rehab rero, kugira ngo muzehe izi nzoga tuzimukamure maze azongere abe umuntu muzima, से एक साल ku mwaka ni 960,000. Gigigigigya. आपको half payment advance Ikindi bisaba mwishyure byibura 1/2 imbere देंगे। After that we will shift. kugira ngo tubashe kumwereka haba muzehe bamuzanye muri rehab, hamwe inzoga bakujyana bakazigukamuramo, bakagushyira ku murongo. इसीलिए management policy. Umva, iyo niyo mahame ya management yacu. इसमें मैं Ayo mafaranga nimba mutayafite, musohora umusinzi wanyu. कर सकता हूँ अगर तुमने गाने का कॉपीराइट और IP मुझे दे। Umva, iriya ndirimbo nuyima. Yahise asa sasa abantu bonyine yakwaka amafaranga yo kugira ngo yishyurire papa we ajye muri rehab ni ba bandi ba bana ari kwandikira indirimbo. Yaje kubabwira, baramubwiye ati nimba ushaka amafaranga, iriya ndirimbo urayiduha yose, nta kopi, nta burenganzira na bumwe uri buze kuyisigaranaho. और पैसे दे सकता हूँ but इसमें तुम्हारा नाम Ndetse iyi ndirimbo nta hantu tuzavuga ko ari weho wayanditse, nta burenganzira na buke, nta na video tuzakorana nawe, nta promotion, nta mbuga nkoranyambaga tuzakwamamariza. नहीं, कभी भी नहीं। अरे सर जान ले लो। Mbega turaguha amafaranga uceceke. Umusore arazi ko indirimbo agiye kwandika ari izamuzamura, bakajya bamuha izo credit zose ku mbuga nkoranyambaga, bakamutwikira. Bamuhaye kontara asinye, tuguha amafaranga indirimbo tuyitware, tuzigera twumva hari n'ahantu wavuze ngo iriya ndirimbo yigize rore, tuzagukubita. और passes reprint कराओ without his. Urebe we, mumuhe amatike nawe aze kuza muri show. Dude, it's gonna be Ni show bari buze, Prince ari buze kuririmba ya ndirimbo yamwandikiye. Nawe bamuhaye udutike tw'ubuntu, uze kuzana n'inshuti zawe murebe show, urebe indirimbo wanditse ukuntu iri gutwika. Urebe umusore meze nk'ugurishije inzozi ze, inzozi zari gutuma aba icyamamare mu gihugu hose, aremeye. Yaremeye arazigurisha kugira ngo ayo mafaranga basi ayishyuriremo papa we rehab, papa we bamukure ku biyobyabwenge. Ndebere ukuntu ababyeyi mutuma abana badatera imbere. ये मेरे पास Ndacyafite iminota isigaye. आखिरी। Nsiga. कल मिल तो रहा है। Ejo se tuzahura kubera iki? एक गाने की बात हुई थी जो तुमने लिख दिया। Twumvikanye ko uzanyandikira indirimbo. Umuhanzi twayandikiye arishimye. और जॉब भी set. Interview yawe yayiguhaye n'akazi kawe kakozwe, nanjye banyishyuye. सब खुश। Twese turishimye. मेरे साथ खुशी को बर्बाद होने में टाइम नहीं लगता। Gusa mu isi yanjye ibihe byiza ntabwo bijya biramba. सो उससे पहले ही and story. Mbere y'uko rero inkuru irangire yacu, reka tubyemere ko irangiye. Umusore ati ibihe byiza byanjye ntibijya biramba. Haburaga gato uyu musore aba icyamamare isi yose mumenye. ये पल भी गुजर गया। Akanya keza kanjye nako karashize, nari ndi kumwe nawe, iminota yawe irageze 2:30. Ati n'aka kanya keza nari nkiri kukuganiriza nako kararangiye. Umusore yabuze gato yari agiye kuba icyamamare, igihugu cyose kikamumenya ko ariwe wandikira ibyamamare, ariwe waririmbye izo ndirimbo akaziha ibyamamare, ariko ahuye n'ikibazo cya papa we. Kwereka umukobwa yaje hakuno no mu rugo iwabo, barebye kuri televiziyo babona umukobwa ari gukoresha interview icyamamare. Umukobwa ari guca kuri televiziyo. Aya ndirimbo amaze amezi 3 nyikoraho. Iyi ndirimbo nifungiranye mu cyumba iminsi 20 ndi kuyandika. Nyagasani, ibaze kuba uri umunyamakuru ubizi neza iyo ndirimbo ko ari weho wayanditse, ubizi n'uwo mwayandikanye, mu gitondo ukajya gukoresha interview umuhanzi akabeshya abaturage. Bariya baratubeshya abahanzi. Umuhanzi ari kubeshya umukobwa, uyu mukobwa niwe ari kubwira nyiri kwandika indirimbo ngo nifungiranye iminsi 20 mu cyumba ndi kwandika ino ndirimbo yonyine, kandi ari uyu mukobwa yanditse, ari nawe uri kumubaza muri interview. Yewe yari kuba yabaye icyamamare basi, abantu bose bari hano bazi ko ari we wayanditse. Ura n'umusore uri sérieux nka noneho agutera kandi kenshi kurusha. Rebe yaje hakuno areba ku isaha y'umukobwa ko ntuzanye kare, turacyafite iminota. Umukobwa asigaye yishimye, asigaye ataha yishimye. Taha shu, taha mon bébé. Umukobwa ageze hano, mama na papa baramubonye acyuwe n'imbobo, kandi umuraro umucyura urumogi, dore abarunywera no muri kaburimbo. Umwana wacu usigaye ugendana n'abanywa urumogi, usigaye ugendana n'abanywa urumogi. Ababyeyi barikanze, umusore ahita ajugunya urumogi. Turashize. Niba abasore bambara ibintu by'ibisengeri, buriya rega papa na mama baba bagomba kukubona wambaye ka made in Rwanda k'imigongo. Papa na mama, umusore bamuguye gitumo yambaye ibideshire, ibiti isengeri byacitse amaboko, yambaye bobo. Umusore yarababaye nawe aravuga ati kuki ntateretseho ka made in Rwanda k'imigongo? तो बता दे पुत्र। Uriya musore ninde? Mama wawe niki kijya mbere udashaka kumubwira? Umukobwa araceceka. Usigaye ugendana mu mayibobo zituma utanavugisha mama wawe. इतना मासूम बन के नहीं। Wa mwana we wiba akagoryi. इस तरह के लड़के होते हैं। Abasore nka bariya b'imbobo banywera n'amatabi mu ruhame baraza bakareshya udukobwa tw'utwana twiza nk'amwe, चाहता है तो छोड़ देते। yamara kubona ibyo ashaka ubundi akaguta. तूने उसे महेश के बारे में बता दिया। Ese uriya musore wamubwiye iby'umugabo wakwanze witwa Mahesh? उसे ये तो नहीं लग रहा है कि वो तेरा फायदा उठा सकता है? Wabona agahinda kawe wamweretse ariko kari gutuma uriya musore agufatirana. Bariya basore banywa ibitabi bazi gufatirana abana bitonda b'abakobwa, ntibazi ko uwo musore ari guha ibyishimo. Papa ageze anasanga umusore yarazanye igikapu cy'umukobwa. Uriya mukobwa aribagirwa, yaribagiwe igikapu cye. धोखा खा चुकी है, पता है? Umugabo yaragutengushye bwa mbere. वो लड़का भी तूने ही पसंद किया था जो छोड़ के जा। Wakunze umugabo arakwanga mukobwa wacu. इस कमरे से बाहर निकल। Byadutwaye amezi menshi kugira ngo tugusubize ku murongo, wongere kwisanga uri umuntu muzima. बच्चों को कुछ हो जाता है ना तो माँ बाप depression में। Ukwiye kumenya ko mu gihe abana bacu bari kubabara, bari mu gahinda, ababyeyi natwe depression iba yadufashe. Buriya mama nibyo ari kubwira umukobwa ati iyo ugiye mu dusore nka kuriya tuba tuzakubabaza, ati mwana wacu iyo ubabaye natwe nk'ababyeyi bawe natwe tubabara cyane no kurushaho. Buriya ababyeyi baba babaye bavuga ati umwana wacu arababaye, agahungu karamwanze, ugasanga ababyeyi nabo bagiye muri depression. अरे वो चेहरा देखना। Ababyeyi twanga kubona abana bacu bababaye. लगता है हमने ऐसी क्या कमी कर दी जो अब Niho. Batangira kwibaza ati ese umwana wacu niyo tutamuhaye uburere bwiza ku buryo arwaye depression? Y'uyu musore दोनों के लिए आंसू बहा wamaze iminsi myinshi urizwa n'umuhungu, ariko natwe twarariraga. भी कहते ने लो जी, Abantu bazaduseka. Doctor हो जाए चाहे रिश्तेदार सारे कहते ने Nyagasani. होता है जी, होता है। Abaganga baradusetse, abaturanyi baraduseka, imiryango iraduseka, abantu bakajya bavuga ngo bino bintu bibaho, ngo umukobwa ashobora kubabazwa mu rukundo, uranyumva? कब से पागलों की तरह बोली जा रही हूँ मैं। Abantu bambonaga nk'umugore w'umusazi, bavuga bati gute umwana w'umukobwa w'umusazi agasha azana n'umwana ushaka kwiyahura? Umwana yikubise hasi kubera isereri. Imba yabaye iki? Bahise baza kumunyuza hano mu cyuma, ni kuriya bakunyuza mu cyuma. Bari n'iki gitumye umukobwa yikubita hasi? Vani, Rebe. it's okay. Please get up. Vani, imeze sawa, haguruka. Bamuzanye kwa muganga, umukobwa yikubise hasi. Kumbe ya mbobo nayo yaba akurikiye kwa muganga, iricecekera. Ababyeyi, utambaye ka Made in Rwanda k'imigongo babona ngo uri mayibobo. लेकिन कुछ serious नहीं है। Ah, nta ndwara ikomeye arwaye. Blood test और 2 to 3 hours observation is all we require. Icyo dusaba ni amasaha nk'abiri 3, tukareba amaraso ye nimba nta kindi kibazo kirimo, ariko tubonye ari sawa. एक बार neurologist को भी दिखा। Uyu mukobwa byaba byiza mujyanye kwa muganga uvura mu mutwe. Appointment. Ba baganga nyine biga baba spécialiste mu byo mu mutwe. Reka mbasabire rendez-vous ku muganga w'inzobere, muzajyeyo. Mama niwe wavuze amagambo menshi bituma umukobwa yikubita hasi. Papa yahuye n'umusore aha. जा सकते हो। Nawe injira urebe umukobwa ba papa, ntari birata, injira urebe umukobwa wanjye. Ndabizi ko Made in Rwanda atari zo zibikora gusa. Papa yahaye umusore uburenganzira ati injira urebe umukobwa. Mama aramureba, mama aramureba. Umva mubwire wabandiwe. पहले ही बहुत दुख देखा है। Umukobwa wanjye yarababaye bihagije. Mama yabonye umukobwa ababazwa n'umusore amezi 6, umukobwa atavuga, atarya, atanywa, kubera ngo agahinda k'umusore wamwanze. None abonye ibandi, none ari ryo rije. Nimba yarababajwe n'umusore wambara twa Made in Rwanda, ibaze wa deshira ibyo azakorera umukobwa we. Nicyo mama aba yibaza. बहुत simple है वो। Umukobwa wanjye ni umukobwa woroheje. शादी करोगे उससे? Ese uzamurongora? Turashize. Uzamushaka? शादी करोगे? Umukobwa wanjye uzamushaka? Turashize. नहीं करनी है अभी। Nta n'igisubizo mfitiye. Nimba utazashaka umukobwa wanjye, muveho, uzashaka abandi bakobwa benshi muteshanye igihe. Time pass नहीं है मेरी। Umukobwa wanjye ntabwo ari uwo abantu baza baruhukira ubundi bakamujugunya. Niyagira icyo ku mukobwa wanjye si wamugura. Abantu ntibaranakundana, ntibaramenyana neza ngo amushake. Ababyeyi nabo hari igihe usanga umuhungu n'umukobwa aribwo bagihura nta n'icyumweru. Umukobwa wawe uzamushaka cyangwa uri kumutesha igihe? Umusore yarumiye, yabuze n'icyo avuga. Papa niwe waje gutabara. Umukobwa wanjye ntabwo ari baza gutamporerezaho. Hari abakobwa bo gutamporeza ngo uza mukamarana iminsi mike uruhura mu mutwe, ubundi ukagenda akaza n'abandi gutyo gutyo. Hakaba n'uwo gushaka. Abasore ngo abo bantu baba bazi kubatandukanya. Yeah. शादी कर लेते हैं। Reka dushyingiranwe. What? Ngwiki? Reka dushyingiranwe. शादी तुम और मैं। Ubukwe bwanjye nawe, twikorere ubukwe se? क्योंकि मैं बेहोश हूँ। Kubera ko naguye igihumure se? Krrish, तुम्हें शादी का मतलब पता है क्या? Ese ubundi ubusobanuro bw'ubukwe uranabuzira? गए हो तुम कभी? Hari ubukwe uranataha basi bw'abandi bantu? Mva umukobwa, ariko usibye kuvuga ubukwe ngo tugere we, hari n'ubukwe bw'abantu wari wataha? Home कर चुका और सब पता। We maze kuririmba mu makwe 40 ncurangamo, utamenyera. Urumva ibintu by'ubukwe ndabizi, ntabirenze. एक पंडित, दो Si uguhamagara padiri se umwe, फिर aba basezeranya, kuzenguruka umuriro inshuro 7, ये खाना खा के n'abashyitsi mutumira nk'100 bakaza bakarya bagataha. Hari ibindi birenze mu bukwe kandi koko nibyo. कुछ नहीं पता तुम्हें। We nta kintu na kimwe uzi. मैं ये नहीं पता अगर तुम मुझसे प्यार करते हो कि नहीं। We nta nubwo uzi nimba unkunda cyangwa icyo nsobanuye kuri weho cyangwa icyo usobanuye kuri njye. लेकिन शादी करनी है। None ngo ubukwe. Mummy ने कुछ कहा है? Mama wanjye ubwo niwe ukubwiye utwo tugambo? Umukobwa yahise abimenya, iyi ni nyoko warunzanye mu bintu by'amakwe. Krish, ये गलती मैं पहले कर चुकी हूँ। Amakosa nk'aya nigeze nyakora mbere yo kwihutira mu bintu by'ubukwe. किसी और के present के लिए खुद के future. Kubera umuntu twari kumwe natambye ahazaza hanjye. अभी नहीं था फिर भी Kandi nari mbizi ko umutima wanjye utiteguye nanjye. जाना कि उसके सपने तो Ariko nakomeza kwiyumvisha ngo indoto zanjye ari nazo z'uwo mugabo. सपने तो matter ही नहीं करता। Indoto zanjye ndazijugunya nitakuze. तुम ऐसा मत करना। We rero wibikora. Please. Ndakwinginze. शादी आज नहीं हुई तो कल हो जाएगी, नहीं भी हुई तो कोई रिग्रेट नहीं होगा, लेकिन रिग्रेट पता है किस बात का? Sinshaka gushyingiranwa n'umuntu ngo nzicuze nyuma, ariko uzi ikintu nakwicuza nonaha? Superstar ना। Ikintu cyambabaza ni uko washaka kwishora mu bintu by'inkundo n'amakwe, nanjye indoto zawe zo kuba superstar, zo kuba icyamamare, zikaba zirangiriye aho. Buri uzarebe, biragoye ko umuntu wakoze ubukwe yapfa kwamamara cyane, keretse iyo ari icyamamare agakora ubukwe, nibwo wenda bikomerezaho, nabwo bigenda bimanuka bigwa tubire. What you always wanted. Genda ugere ku byo wahoze wifuza, genda ushootinge videwo n'inshuti zawe, genda ube icyamamare, iby'ubukwe bizabiza nyuma, niko umukobwa yamubwiye. Ujye mu bintu by'amakwe uzahita uzima, niko umukobwa yamubwiye. Iyo ugiye mu bintu by'inkundo n'abakobwa cyangwa se mu bintu ngo by'amakwe, hari ukuntu uhita uzima, cyangwa se abo bakobwa bagahita bagufungisha ngo kuko wari uri gukundana nabo. Iyi niyo mpamvu ugomba gukunda akazi n'amafaranga n'Imana n'igihugu na filime za Rocky, ibindi byose. Yeah. Barakwereka yafashe urugendo n'inshuti ze bajye gushootinga videwo katorore, bafashe bisi. Umusore arishimye, umukobwa aravuga ati: "Ndashaka indoto zawe zibanza ukazigeraho." Ati: "Nanjye ni." Bageze hano hari ababatangiriye, bisi irahagarara. Dore abafana ngo hari akaririmbo kamwe basohoye bagashyize kuri YouTube kamwe, mwe murebe, kandi nta na video iyo ndirimbo ifite. Urabona ko hari abantu benshi. Bano bantu ni bande we? पहुंच गए लेकिन यहाँ hotel. We, abantu bari hanze ya hoteli yacu turi kurara. Umusore yahise abibona ko ari abafana, yahise abibona mbere, ahita avuga ati: "Ivi ngo reka nyimire, reka nyirye cyane, leta iduteye sha." Aza hejuru arebe ibyo ari byo, mbe ni abafana. Yahise abibona, akaririmbo kamwe bakoze kari sérieux kanditswe na wa mukobwa, abafana baje. बहुत aggressive नहीं लग रहा तुझे ये लोग? है कौन ये लोग केवी? Bano bantu ni bande? 20,000 से ज्यादा organic reels बन चुकी हैं। Ibi ni ibikwereka iyo wasohoye indirimbo ntugure views 20,000 byonyine bikakureba ari ibya nyabyo. 50,000 से ज्यादा shares हो चुके हैं। Indirimbo yawe bakayisharinga ari ibindi 50,000 kuri za Spotify. YouTube पे बिना वीडियो के 4 नंबर पे trend कर रहे हैं। Indirimbo yacu muri kano kanya nabaye iya mbere kuri YouTube. Collection rate is on fire. Icyo ngicyo kikwereka rwose ko tuba twahatwitse. Umusore yarumiwe, akaririmbo kabo kuri Spotify kari gutwika. क्या है भाई? Buno wabaye umusitari umusa, indirimbo yabo yamenyekanye mu bindi bihugu. Wabonye ko akaririmbo kamwe gatuma no mu nzira ugenda bakagutangira se? Aba bose ni abafana bawe. लिया सुबह से इंतजार कर रहे हैं। Bagutegereje umunsi wose hano ngo bagusuhuze ku karirimbo kamwe bakoze gusa. Interineti wayitwitse, akoze indirimbo imwe none hatangiye gushya. OMG, ये है Krish Kapoor. We, uyu bamwita Krish Kapoor. Abafana bose barasakuje. Twe turi Josh Crew, uko bande yabo yitwa. Umusore abantu batangiye kumufana, abantu batangiye kumwiyumvamo. Ibi nibyo yahoze yifuza. Hari ukuntu ibintu bikurenga, no kubiseka no kubiserebura bikakunanira, uvuga ati: "Cyandi kurota sha." Ubwo ntabwo ari yamenya gusekera. Mbe dore wabo manager ngo aravayo. Manager arakora iki hano? Manager yaje hano, manager yaje hano. Yeah. कोई head injury हुई है? Wigeze gukomereka ku mutwe? Wapi? No. Wapi. Yaje kwa muganga, ni umukobwa. Are you on any medication or Hari imiti runaka waba ufata idasanzwe? Oya. supplements, anything? Ibinini? Flaxseed oil. Papa wanjye usibye amavuta ajyama anyongerera calcium na iron. Regularly क्योंकि मैं पीना। Ifata bisanzwe nyine, ni supplements bisanzwe. एक test करते हैं। Reka tugerageze agatest. Okay. Umukobwa yaje kwa muganga wo mu mutwe barebe. आपको वो याद रखना है, okay? Ugerageze ibintu ugiye kukubwira ubyibuke. 33 mg. Ibuka izina. Ndagira ngo urebe ikizamini muganga yatangiye gukoresha umukobwa, ati: "Ibuka izina bita umuntu bita Vijay Sharma utuye ku muhanda 33 MG Road muri Bangalore." Repeat that after me. Ayo magambo mvuze wayasubiramo? Vijay Sharma. Vijay Sharma. 33. 33. 33 MG Road. MG Road, Bangalore. Umukobwa arabyibuka. Uri gukora ibiki? Keep on. Ngiye guhita mbyandika kuko njya nibagirwa. Diary. Biba byiza rero ibintu byose umuntu ambwiye mbyanditse. हमेशा। Buri gihe ibintu byose umuntu akubwira ubyandika, yego, kugira ngo nibagirwe. Date क्या है? Uyu munsi turi tariki zingahe se muko? Wumve, umukobwa itariki arayibura. Sorry. Mbabarire ariko. Generally date नहीं। Ntabwo. Itariki njya nkunda kuzibuka, turashize. It's Uyu munsi 1st of February. ku itariki 21 z'ukwezi kwa kabiri 2025. Iyo tariki urayibuka? Yego. Mukagaruka. कोई भाई बहन है? Ufite abavandimwe? Wumve. और एक भाई है। Yego, mfite musaza wanjye. क्या उम्र है उसकी? Musaza wanjye afite imyaka ingahe? He's 12. Afite imyaka 12. Mbabarira ariko. Actually, he's 13. Musaza wanjye ashobora kuba afite 13, ndakeka. Wumve. I'm confused. Birancanze, ibintu by'imibare birancanga, ntabwo mba mbyibuka. वो जो नाम और एड्रेस बताया था वो याद है? Uribuka amazina na aderese by'ahantu nakubwiye dutangira, ntangira kukubaza? Mugira ngo mwese murahibuka ya mazina yamubwiye mu kanya bajya gutangira. Ese uri kwibuka ya mazina nkubwiye mu kanya tujya gutangira na aderese z'ahantu? Turashize, turashize. Kugira ngo mbibibutse, yamubwiye Vijay Sharma, amubwira umuhanda wa 33 MG Road muri Bangalore. Nicyo kibazo cya mbere yamubwiye. Umukobwa ibyo bintu ntabwo ari kubyibuka, nta n'amasegonda mirongo ingahe aciyemo, umukobwa arabibura mu mutwe. Kuki? MG road था, SV road था या link? Ese basi reka nkubaze, umuhanda nakubwiye ni MG Road, ni SV Road cyangwa ni Linking Road? Umukobwa no kwibuka ko ari MG Road, noneho banamuhitishijemo ngo basi bamwibutse, nabyo ntabwo ari kubyibuka. Ho! Nta n'amasegonda 40 ashize babimubwiye. Urebe filime witonze. Ho! मैं Nyine मैं थोड़ी distracted थी उस time पे। Nari narangaye kubera nari ndi kugusubiza utundi tubazo, ndarangara ndibagirwa. Turashize. Date तो याद ही होगी आपको। Itariki y'uyu munsi se yo urayibuka, ko nari maze kuyikubwira? Itariki yayimubwiye mu kanya, mwese murayibuka. Turashize, umukobwa itariki nayo yayibagiwe. Itariki nayo yahise yibagirwa mubwiye y'uyu munsi. Burya nayo ntabwo nyibuka. Muganga yarikanze, uyu mukobwa afite ikibazo. कोई आपके साथ आया है कोई? Hari umuntu waguherekeje se akuzana kwa muganga, nk'inshuti cyangwa famille? Oya, oya. Turashize, muganga yarikanze, uyu mukobwa afite ikibazo kiri. None se muga, hari ikibazo mfite ra? Turashize, uyu mukobwa. आपके blood reports में कोई Wa mukobwa we, amaraso yawe kwikubita hasi. Ubundi abantu benshi bakunze kugwa igihumure baba bafite ikibazo cyo kubura amaraso nyine. Ati wa mukobwa we, kuba wikubita hasi ntabwo ari ikibazo cy'amaraso, amaraso yawe arahagije. आपके brain के images भी लिए हैं। Ahubwo twagusikaninze mu bwonko. उसमें भी कोई stroke की issue नहीं। Kugira ngo turebe ko yaba ari stroke wenda itangiye kuza, ariko nta kimenyetso na kimwe kigaragaza ko ushobora kuzarwara stroke cyangwa nonaha. There's something else. Ahubwo mu bwonko bwawe twasanzemo ikindi kibazo. Huh. The results are consistent with Alzheimer's disease. Twasanze urwaye Alzheimer. Nyagasani, ni icyorezo cyo kwibagirwa, ni indwara mbi cyane kwibagiza Alzheimer's. Yego Fani. आपकी याददाश्त जा रही है। Ubwonko bwawe buri kurimbuka, buri kwangirika burundu. ये बुढ़ापे में diagnose. Iyi ndwara urwaye ubundi rwarwa n'abantu bakuru. If we find it occurring before Iyi ndwara iyo tuyisanze mu muntu utararenza imyaka 65, early onset Alzheimer's, tubyita early onset Alzheimer. Mbega ni cya cyorezo kiba kikwatatse mbere. Ubundi iyi ndwara yo kwibagirwa muri uru rwego ni indwara byibura iyo yaje vuba pe ikata ku muntu, ubundi iyo ndwara igusanga mu myaka 65 kuzamuka. Nabwo kandi ubwo haba hakiri kare. Ngira ngo muzi abayobozi b'ibihugu bayoboye na hirya no hino bibuka ibintu byose bari mu myaka 70, 60, 80 cyangwa basogokuru banyu. Ariko ibaze wenda icyo gihe twanabyumva pe, utangiye kwibagirwa uri muri iyo myaka twabyumva. Ariko iyi ndwara iyo utangiye kuyirwara gutyo n'umukobwa bamusanzemo uri mu myaka 20, nawe uri muri 30, uri muri 40, ibyo bintu ntabwo bibaho. 4% chance of it happening. Ibi bintu ubundi ntabwo bikunze kubaho ku mwana muto nkawe yarwara ino ndwara, ngo biba bikubiye 0.4. भी एक 17 साल की लड़की Undi muntu wigeze kurwara ino ndwara akiri muto n'umwana w'imyaka 17 w'Umushinwa. Ibimenyetso bye byatangiye nk'ibi byawe, kuba umuntu yakuganiriza ibintu ashira iminota 2 ukabyibagirwa. Nyagasani, none se muga ibyo bisobanuye iki? Niki kigiye kuba? Turashize, umukobwa bamuhaye amakuru atari meza. Vani yaje yihebye. सबको inform करना होगा। Muganga yamubwiye ngo Nkumenyesha abantu bose, आप अकेले इससे नहीं iyi ndwara urwaye ntabwo wayihangana nayo ngo uyirwane wenyine. ये बातें तो आप already भूल रही हैं। Watangiye kwibuka utuntu duto duto, nako mumbabarire, watangiye kwibagirwa utuntu duto duto. धीरे Gake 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 tense भी याद रखना मुश्किल हो जाएंगे। Gutangira kwibuka ibintu binini bigiye kujya bitangira kukugora, ngo utangira wibagirwa utuntu duto, amatariki, kwibuka, kwibagirwa wateretse telefone yawe cyangwa urufunguzo rw'imodoka. Ati bitangira gahoro gahoro, mu minsi iri imbere ngo ugiye kujya utangira kwibagirwa ibintu binini, handi wibagirwa nk'ubukwe nimba bwarabaye bw'abantu muziranye, ibirori runaka. आगे जाके लोग भी याद नहीं रहे। Uko iminsi igiye kugenda yicuma, ugiye gutangira kujya wibagirwa noneho n'abantu wari uzi, ba bantu ukunda b'ingenzi kuri we, ugiye gutangira kujya ubibagirwa. Nyagasani, umukobwa niyo makuru bamuhaye kwa muganga, ati abantu bawe ba hafi, ba bantu ukunda, ugiye gutangira kujya ubibagirwa. Hamwe usanga wibagiwe papa wawe, mama wawe ukabona ntumuzi, ukajya umuntu ukamubwira ati uyu mukecuru ni uwo hari mama wawe, na ba bandi mukundana cyangwa se nawe muvukana ukabibagirwa. ना दोस्त, Famille yawe, inshuti zawe ना प्यार। n'urukundo rwawe, abo bose ugiye kubibagirwa mu minsi iri imbere. Vani yo niyo makuru yahawe. Vani ari hano. Phone क्यों नहीं उठा रही हो? Kuki utitabaga telefone yanjye? Wa musore yaje kumureba. भूल गए ना मुझे? Wanyibagiwe se? Umusore yaje kumureba. क्या चला गया? फोन ही उठाना बंद कर दिया। Maze iminsi 2 ngiye none ntiwitabaga telefone, waranyibagiwe. Krish कुछ बताना है। Hari ikintu nshaka kubwira. Banza urebe, banza urebe abafana ukuntu abantu 500 baje kundeba, barira, basakuza, baririmba izina ryanjye. Umukobwa yari agiye kumubwira ikibazo afite, none umusore yasize amubwira ati uzi ibyabaye chérie? Harahiye, abantu 500 baje kundeba. Krish मैं Krish, umva nkubwire. Max records वाला पता है? Uzi ya label yaje kutureba ngo idusinyishe, imwe imanaginga Prince? Video straight to the Delhi Music Festival फिर show. Bagiye kutujyana noneho muri Delhi, muri show yaho. Deals, radio. Duce ku maradiyo, duce ku mateleviziyo. मेरा है वानी। Ndetse credit njye nyibona y'ibintu byanjye byose, tugiye kuhatwika. Umukobwa arenda kumubwira ikibazo cy'umukungu, azanye amakuru meza. हर चीज जो मैंने पूरी जिंदगी मांगी थी। Katorore. And the main thing, पूरा credit मेरा है वानी। Ubu none ibintu byose igiye kubyemererwa, izina ryanjye rizaba riri buri hamwe, bagiye kumfasha, yabonye label. चीज जो मैंने पूरी जिंदगी मांगी थी वो सब मेरे साथ। Ibyo nahoze nifuza ubu ndabifite mu biganza. Sinari nishimye, uzi impamvu? क्यों तुम नहीं थे वहां मेरे साथ? Ntabwo nari nishimye kuko ibyambayeho ntabwo twari turi kumwe ngo ubirebe. Krish, Vani. मैं शुरू से ही अच्छा था लेकिन इंसान गलत था, बेवकूफ। Nari umuririmbyi mwiza ariko mbere ntabwo nari umuntu mwiza, nari ikigoryi. सिर्फ गुस्सा था मुझ में, शिकायत। Mbere nari mbayeho mfite umujinya, iyi si narayirakariye. ये सब लोग मेरा None ubu abantu bose मेरा talent देख रहे हो वानी, मैं bari kwizerera mu mpano yanjye। तुमने देखे। Ese nawe uzakira intege nke zanjye, Vani? कहा था ना कि go get what you always want, तो मैं आ गया। Warambwiye ngo nkore icyo nashakaga, niyo mpamvu nje kukureba. Ntabwo nzigera nkureka ngo ugende, icyo nashakaga ni weho. कभी नहीं। Yaba nonaha, yaba niteka, sinzigera ngusiga. Ngwino tujyane, ngwino tujyane urebe uburyo namaze kugafata, ngwino nkwereke, ngwino nkwereke mon bébé. Ntabwo aratega umukobwa amatwi, ahubwo ari kumubwira urira urira, nkwereke chérie, maze kuba icyamamare, nabonye label, bansinyishije, urabona. मैं वहां जाना चाहता हूँ वानी। Hariya mu kirere ubona ku gasongero niho nshaka kugera, hariya niho nshaka kugera, ariko sinshaka kugerayo njyenyine। तुम्हारे साथ। Ndashaka kugerayo ndi kumwe nawe। The whole world will remember my name. Isi yose izibuka izina ryanjye। Kapoor. Bose bazasakuza ngo turagukunda Rishi Kapoor, Rishi Kapoor. Kapoor, Krish Kapoor. Rishi Kapoor, Rishi Kapoor, turagukunda. Isi yose izaririmba ngo barankunda, ngo barankunda. Umukobwa ari kurira. I love you Vani पुत्र। Nubwo baririmba ngo barankunda, ariko ngiye nkunda weho, ndagukunda iteka। And ever. Iteka n'iteka n'iteka. Umukobwa yabuze n'ahera amuha amakuru mabi. Umusore nk'uyu uzanye inkuru nziza nk'iyi wishimye, uhita ujya kumubwira ngo kandi ngiye ngo nasanzwe ndwaye n'ibiki, icyo gihe uri kumwicira vibe n'icyerekezo cye. Umukobwa yaracecetse, aryumaho. Filime bayise Saiyaara, ni ku gasobanuyefilms.com honyine zino filime zisangwa. Bimeze bite katurore? Yeah. Biraherera he? Barakwereka baje hano, umukobwa yamaze kumenya uburwayi afite. पुत्र तू test. Mwana, wagiye kwa muganga ra? Kwa muganga bakubwiye ko umeze ute? हाँ वानी। Vani. Vani Vani Vani. Umukobwa ahita yisha ibizamini byo kwa muganga. Naribagiwe papa. इतनी बड़ी हो गई है भूल रही है एक Aho दिन kugenda ukura uri kugenda wibagirwa. Uzi ko papa wawe nawe uzagera ukamwibagirwa ha mwana we? आपको सबको पता Papa ari kubivuga azi ngo ni imikino. Umukobwa yibutse kwa muganga bamubwira ati famille yawe uzagera aho uyibagirwe naba ukunda ubibagirwe. से टाइम का अंदाजा नहीं रहेगा। Igihe kizatangira kugucanga ujye uyoberwa nimba ari ku manywa cyangwa nijoro, ujye uyoberwa nimba ari ahahise cyangwa ari uyu munsi wa none turi. और इस पास्ट और प्रेजेंट के कंफ्यूजन में Hari igihe ibintu byakubabaje ahahise bizajya byivanga n'iby'uyu munsi bigucanga ushiduka uri kurakazwa n'ibyahise kandi muri mu bihe byo kwishima. Violent episodes. Uzajya ugera igihe ugira amahane n'umujinya. Treatment इस बीमारी को Imiti tugiye kuguha nituma ibyo bimenyetso bitinda kugaragara, रोक नहीं सकते। Ariko ntabwo dufite imiti yakuvura iki cyorezo. Ntabwo kivurwa ngo gikire. Mbega nta kintu na kimwe bakora ngo n'umukobwa inzira ari kujyamo ntayikomeze. Let me introduce you to some. Reka tuguhuze n'umuntu wa mukobwa we. Dore wa mugabo Mahesh Iyel, wa mugabo bakundanaga. And now our partner and Yatubwiye ko mwiganye kaminuza, none ubu ni umufatanyabikorwa, yashoye amafaranga mu gitangazamakuru cyacu. Yibutse uno mugabo n'umwe wamutereye indobo ku murenge, wa mugabo wamuteye depression wamutaye ku murenge aragarutse. So good to see you, Vance. Byiza kongera kubona Vani. Yagarutse nk'umukire, yashoye amafaranga muri business yabo. Look at you. Irebe. You're doing so well. Meze neza. You're looking great. Urasa neza. तुम्हारे podcast के बाद it's been like a miracle. Kuva twasura ya podcast yawe uri gukora interview, Company the Grover kampani bita Soulmate rwose ifatanije na Grover Family my own तब से bahise bashora amafaranga muri twe. Ni kampani y'uyu mugabo n'umuryango yashatsemo. Anyway, guys, कल मिलते हैं Oh yes. Party में. Ejo tuzahurire mu kirori, nawe uzaze mu kirori cyo gutangira nyine ikirori cy'imikoranire. Of course you'll be there. Uzaza ejo? Yego nzaza, nzaza. Barakwereka bidatinze baje mu kirori. Umusore ari hano. पहली बार शिलोंग गया फिर गुवाहाटी college events हम corporate shows ये भी तो कह रहे हैं कि पूरे नॉर्थ बेल्ट में गाना प्रमोट करना है। Aha kuri no umusore ari gupakira ibikapu. Radio spots. Iwana amaradiyo turayatwika. Ibikapu yapakiye. Umukobwa ari gutekereza ibyo yabonye, ibyo bamubwiye kwa muganga, kugera ku bitabo by'umusore kumubwira. मैं जॉब छोड़ रही हूँ। Akazi kawe ngiye kugasezera. क्यों कुछ हुआ? Kubera iki? Hari ikibazo ku kazi kawe? कुछ हो ही नहीं रहा, यही तो प्रॉब्लम है ना। Nta cyabaye ariko ngiye akazi ngiye kugasezera. नाम पे Umukobwa ahita azanamanura imyenda y'umusore. Fire खिला दूँ। Biriya bintu by'ama interview banjyanamo narababwiye ko nshaka kwandika. अपने काट के फिर उनके Kujya kubaza ibyamamare bidashaka kubazwa n'abanyamakuru It's not journal. ndabirambiwe. Buriya ntabwo ari itangazamakuru, ngenda ndashaka itangazamakuru. None se uri gukora ibiki? तुम्हारी फ्लाइट है ना, तुमने bag Ndi kugupakirira imyenda indege itagusika, ndi kugupakirira igikapu indege itagusiga chérie. Last minute totally irresponsible. Ibintu byo gupakira utinze nawe. बड़ी packed है। Chérie, ibikapu by'imyenda yanjye twabipakiye. एक साथ पैक किया था हमने। Nabipakiye kandi ndi kumwe nawe mu minota mike ishize. Kuki uri kongera gupakira ibindi bikapu? Yari yabyibagiwe. Hey! Umusore yarikanze. Uyu mukobwa amaze kumfasha dupakira ibikapu ngiye ku kibuga cy'indege, none ari kongera kumpakira. Uyu mukobwa afite ikihe kibazo? Umusore ntiyabitinzeho. यार भाई 20 मिनट पहले ना मैं We, minota 20 nta embouteillage hari, turaba tugeze ku kibuga cy'indege. Flight में Twihute cyane. Chartered flight थोड़ी ना बुक करी है यार अपन ने। Rebe. सब ठीक है ना वानी? Chérie, umeze neza? I'm fine. Umeze neza. तुमने अपने इतने सारे प्लान्स बता दिए ना तो Kubera ko wambwiye ko iyi tour mugiyemo ikushishikaje, niyo mpamvu nanjye nari nasaze. Got a bit confused. Menya ariyo mpamvu nari natwawe bikancanga. Umusore ntiyabitindaho. Ntabwo wakumva ko chérie wawe yaba arwaye indwara yo kwibagirwa bigezaho. Umusore ntiyabitindaho ngo bitangira bigirwa utuntu duto. Umukobwa nk'ubera ibaze gupakira ibikapu by'umuntu ugiye mu rugendo hashira iminota itarenze 10 ukaba wabyibagiwe, ukongera gutangira gupakira bushya. Aho ngaho indwara iba iri kugenda iganisha hamwe batubwiye. Igihe kizagera yibagirwe uwo bakundana, yibagirwe famille ye, yibagirwe inshuti n'iminsi n'ibintu byose bikomeye uzi, ndetse ngo atangire kujya yitiranya hahise naho uyu munsi, ngo bijye bituma agira amahane n'umujinya n'uburakari. Barakwereka muri iryo joro umukobwa yaje muri cya kirori cy'umuterankunga mushya Soulmate. Umukobwa yaje mu kirori. Mada witwa nde? Excuse me, ma'am. Mada witwa nde? Are you with someone, ma'am? We, hari umuntu muzanyera? Ibitekerezo biba biri kure, ubwonko buba bwangiritse. तुम बाहर क्यों खड़ी हो? Kuki uhagaze hano? Dore wa mugabo wamutaye ku murenge. We, umukobwa mwamuje kwinjira yanze kutubwira izina rye. I'm sorry for this. Babarire kuba bagutindije hano. Ngwino, ngwino. Soulmates. Urakaza neza muri Soulmates. Uyu mugabo yaje nk'umukire, niwe washoyemo amafaranga. Umugabo we yagiye gushaka mu bakire, yishakira umukobwa wo mu bakire, none nawe yabaye umushoramari, ubu ni umukire. Ufata ka champagne umwe niko kadatera umutwe. Drinking. N'ubu ntabwo ukinywa inzoga se? Come on, Vans. Vani, zinywa. कैसी थी तुम कॉलेज में? Uribuka twiga kaminuza ukuntu byari bimeze? भीड़ से डरने वाली, simple. Watinyaga abantu benshi, uri umukobwa utuje Look at you. w'umwana mwiza, utanywa inzoga, ariko wari mwiza, n'ubu uracyari mwiza. Ikigabo cyamutaye kigashaka undi mugore gitangiye kumukora ko wari icyuki, Vani. मुझे इस hippie company की जरूरत नहीं थी, वानी। I don't care about Buzz stories. Iyi kampani ukoramo by'itangazamakuru sinari nyikeneye. I bought for you. Ariko iyi kampani nayiguze kugira ngo kubera kuyikoramo ku bwawe, niweho nabikoreye, kandi cyashatse undi mugore. और जैसा मैं कहता हूँ वैसा। Uzajya ukora ibyo nkubwiye, bizatuma nawe uguma umeze neza. Gitangira kumukorakora, ibyo kwandika byibagirwe ngo uri umunyamakuru. सारी पुरानी बातें याद हैं। Ngende kwibuka ibihe byiza nagiye ngirana nawe hashya, gitangira kumukorakora. मैं बहुत miss किया। Nari ngukumbuye cyane, Vani, kandi cyashatse undi mukobwa ngo wo mu bakire. Ndibuka buri kimwe. Mukobwa ibitekerezo bye bijya kure. Mukobwa. मतलब? Bisobanuye iki? मतलब uncle aunty Ababyeyi bawe na musaza wawe क्या मिल रहे हैं? wababwiye ko uyu munsi turi buhure? वो तो कब से चाहते हैं ना कि हम मिले। Ababyeyi bacu se ntibifuza ko njye nawe tubana? Nyine bababwiye ko twongeye guhura. तुमने बताया उन्हें मेरे बारे में? Ababyeyi bawe wababwiye ko naje? Yego, turashize bibi. शादी हो रही है ना? Njye nawe se tugiye gukora ubukwe? Umugabo arikanguye, umugabo ari mariye. Ni kumwe umugabo muba mwarakundanye agakora ubukwe, yamara kwibonera udufaranga n'urugo rwe rwubatse neza, akaba yagaruka kugutereta nk'umu ex we kugira ngo hongere hashye. None umukobwa atangiye kubwira ngo tugiye gukora ubukwe se. Umugabo aramuseka, ngo ka champagne ngo niko kadatera umutwe. शादी? Njye nawe dukora ubukwe. हमारी? Njye nawe. Aramuseka umugabo, arebye abona umukobwa ari sérieux. तुमने propose किया? None se si wanyambitse impeta, si wamporopoje? Umukobwa atangiye kwibagirwa. Kuki uri guseka? Mom dad ने कुछ बोला है क्या? Ababyeyi bawe se babivuzeho iki? Fani, ababyeyi banjye nabo bahuriye n'ibi turimo. Abantu bari kutureba. Ndekura mukobwa we, ndi boss, ndekura, reka tubiganire nonaha amahesha. Abantu bose barumirwa, uyu mukobwa utangiye gukurura umukino. Kuki tutabivugana nonaha? Njye nawe ntidufite ubukwe? Can't we be together? Kubera iki tutakora ubukwe njye nawe? Kubera iki? Umukobwa bamubwiye ngo ubwonko bwe buzangirika, atangire kujya yitiranya ahahise n'uyu munsi turi. Uyu mukobwa bivuze ngo ubwonko bwe bwamusubije muri cya gihe akikundana n'uyu mugabo, ntazi ko uyu mugabo yamwanze kera, yashatse n'undi mugore. Mbega ubwonko bwibutsa bwatangiye kubura. Kuki uteza akavuyo hano? जैसे तुम्हें पता क्या नहीं पता मुझे? हाँ। Ninde uri gukina se? Ari njye nawe? Kuki tuta Mahesh, Mahesh waje aramuhamagara, umugore, umwana wo mu bakire yashatse. Kansubire ku mugore wo mu bakire nashatse. Chérie, ni ibiki bijya mbere? Uriya mukobwa kari kugukurubana. No one, babe. Uriya ntawe ari we, chérie. Just an employee जिसकी Uriya ni umukozi nari mbwiye ko bagiye kumwirukana, atangira guteza akavuyo, arisaza. Security. Reka mbwire abashinzwe umutekano basore mayibobo yari iri guteza akavuyo. All the security. We, abashinzwe umutekano musore uyu mukozi, kuko mubwiye ngo ngiye kumwirukana, yari atangiye kunkurubana nk'aho ngiye ndi inshuti ye. Nyagasani, dore ngo baramwihakana. Umukobwa ubwonko bwe bwatangiye kwangirika, atangiye kujya yitiranya iby'uyu munsi n'iby'ahahise. Madamu, ngwino tugusore. Ugeze hano aragonga, yikubita hasi. Katurore nyagasani, umukobwa atangiye kuvangirwa. Iyi ndwara arwaye n'igikapu yakibagiriwe hano, ngira ngo urabizi ko indwara arwaye ari ukwibagirwa. Tugaruke ku kibuga cy'indege. Chérie we yasinye muri label. Chérie we ari kujya ku kibuga cy'indege. Reka mpamagare urukundo ndusezere. Ari mu bubisi bujya ku kibuga cy'indege, ahamagara chérie we. Chérie ntabwo ari kwitaba. Bageze ku kibuga cy'indege, bageze ku kibuga, niyo ndege ya mbere yuriye, abaye icyamamare. Chérie we ntabwo ari kwitaba. Chérie wanjye kuki atitaba? Kumbe waje afungura igikapu cy'umukobwa, yumva telefone iri gusona, arayitaba. Ni umusekirite wa hano. Fani, uri he kutitaba? Chérie, ngiye kwinjira mu ndege. Umva uyu, hari amakuru bamubwiye abasekirite: nyiri igikapu ibyamubayeho yagitaye, byagenze uku, bamusoye nk'inzererezi, agiye kurira indege igiye kumugira icyamamare, dore ngo arongera akayisiga. Iyi ndege yari imujyanye muri concert zitabaho, iyi ndege yari imujyanye mu ma interview atabaho mpuzamahanga. Uyu musore yari agiye kwamamara, ariko yakiriye amakuru y'ibibaye kuri suku umusheri we Vani. Ahazaze hose yahatereye inyuma, yitavayo aza kwirebera umukobwa ibyamubayeho. Basohoye bajugunya mayibo, urabona ukuntu bazisohora. Noneho ibyamubayeho, umusore yarikanze, afunguye igikapu cy'umukobwa abonamo raporo zo kwa muganga. Izi raporo zo kwa muganga ziravuga iki? Umusore afunguye hano ngo arebe raporo zo kwa muganga, mama we, yabonye ikibazo umukunzi we afite. Uburwayi umukunzi we afite yarabubonye.